ni mwa himana muyihimbaze ibazo mukiza du ibazo witeka muramyi yaramye juru n'isi n'inyanja n'amasoko turakuramya uwiteka mana nzima dukwiye gukoresha impano zacu turamye waremye byose jewe Mundirimbo mu mivugo kwandika ibitabo ndetse no gushyira mu ngiro ibyo tuvuga Ntugacikwe n'ikiganiro impano no kuramya kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 no kuri application ya TuneIn ijwi ry'ibyiringiro 106.4 FM Soza kazi kawe kumusatiri kare ukurikira ikiganiro Imana no kuramya abasomi bitabo abasomi byanditswe abandika imivugo abaririmba bafite impano zitandukanye babwiriza imana yabahaye kugira ngo muzikoreshe mwamamaza izina ry'uwaducunguye ndabashuje kandi bifurije kugubwa neza na uteze amatwi muri rusange ngo haigaze mu kiganiro impano no kuramya uri kumwe nanjye Celestin Habimana mugenzi wanjye Valence Habimana ntabwo arabasha kubana natwe ariko kandi yatwohereje ibiganiro turaza kumva muri kino kiganiro kandi ndizera ko araza kumererwa neza dore incamake z'amakuru turagarukaho muri kino kiganiro cyacu turajya mu karere ka Muhanga muri Firidi muri Firidi hagati mu Rwanda kugana Yesu Family Choir ku itorero rya Gahogo mu ntara ivuga butumwa gitarama irasezeranya abayikunda ibyiza byinshi muri uyu mwaka bakuzana amashusho y'indirimbo dusiga ibyisi barakubwira bati buri kwezi turajya tukugezaho indirimbo nziza iri mu mashusho se bazabishobora turaza kubyumva kandi barabyizeye natwe reka tubyizere ko bizashoboka
turajya irubavu muri firidi y'amajyaruguru y'uburengerazuba bw'u Rwanda abategereje family choir yo kwitorero rya Gisenyi mu ntara ivuga butumwa ya Gisenyi ivuga ko mu bihe bya coronavirus bakomeje gukora kandi ngo nubu bazakomeza gukora ndetse kurushaho uko ibihe bigenda bimera neza imusanze turajyayo ni muri firidi y'amajyaruguru y'u Rwanda ko hari nyenyeri yo kwitorero rya Tero mu ntara ivuga butumwa mugari imaze gukora album ebyiri cyangwa se imizingo ibiri y'indirimbo z'amajwi ndetse kandi ngo bakoze n'amashusho turaza kugerayo batubwira uko biteye mu karere ka Nyabihu n'ubundi dusubiye muri firidi y'amajyaruguru y'uburengerazuba bw'u Rwanda korari umucyo yo kwitorero rya kabari mu ntara ivuga butumwa yabigogo yishimira ibyimaze kugeraho mu myaka 13 imaze ibayeho ngo kandi bitabira gufashanya hagati yabo nk'abagize kohari ikigali turahaza Everlasting Hope Family Choir yo kwitorero rya Kimisagariti araje bafite izihe gahunda muri uyu mwaka indirimbo yabo y'amajwi batingiyi n'izindi ziri inyuma ziraje turasubira inyabihu muri firidi y'amajyaruguru y'uburengerazuba bw'u Rwanda Jani dufashwa nayo okwitorero rya butaka mu ntara ivuga butumwa ya Karisimbi ubusanzwe n'umuganga ariko ni n'umuririmbyi amaze gukora indirimbo eshanu z'amajwi mu karere ka Nyanza muri firidi yo hagati mu Rwanda yitwa ko hari ingabo z'umwami ku itorero rya Karubanda mu ntara ivuga butumwa nkomero yishimiye kugusangiza album ya mbere y'indirimbo z'amajwi mu misozi myiza mu bitare byiza kawa nyinshi ndetse n'ibindi byaremwe biteye amabengeza bati turaje kandi tuzajya tubagezaho ibyiza mu bihe bitandukanye rero wadusanga kuri page yacu ya Facebook ijwi ry'ibyiringiro radio FM 106.4 n'ibice 4 maze izincamake ukazisangayo kandi akarusho iyo ugezaho urahita ubona n'indirimbo zikujyana kuri aya makorali turaba tuganiraho dusiga iby'isi kugana Yesu family choir yigahogo munarivuga butumwa gitarama niyo ndirimbo ubonaho link yayo baribaza abategereje family choir yo kugisenyi iyo ndirimbo yabo urayisangaho sangayo na link kujyanayo ibikorerwa mu isi umucyo wa bose yo kwitorero rya kabari mu ntaravuga butumwa ya bigogo iyo ndirimbo yabo urayisangaho uzabikora ryari by Jean dufashwa nayo kwitorero rya butaka iyo ndirimbo ye wayisangaho araje Everlasting Hope Family Choir ya Kimisagara iyo ndirimbo yabo wayisangaho Noah indirimbo ya korari nyenyeri yo kwitorero rya Tero wayisangaho n'ingenzi cyane kujyaho kareba izo ndirimbo kandi n'iby'agaciro gakomeye kuba wakanda subscription mu gihe uri kureba izo ndirimbo kugira ngo ujye ubona ibihangano by'abaririmbyi mu bihe bitandukanye bazajya bakora indirimbo ukabaha n'ibitekerezo kandi unyuze kuri iyo link maze ukagira ibyo uvuga kuri izi ndirimbo zabo n'ingenzi ubukoze icyo usabwa Imana iguha umugisha turagendana kandi kuri 0773 76 66 96 2 0 7 6 6 2 6 6 2 uratwandikira turagenda dusoma izina ryawe cyangwa se n'igitekerezo uko ikiganiro kirakomeza kujya mbere Jonathan Muhoza ari kabarondo gubwa neza ndagushuje Bosco Harerimana Jean Bosco Harerimana muri Ambassadors of Christ kwa ya Imani guhumugisha Emmy uwihanganye kumuhima gubwa neza muhorakeza ward LOL SDA Grand Rapids umujyi wa Grand Rapids muri leta ya Michigan muri leta zunze ubumwe za Amerika ati turi kumwe abazi Imana Jean muri IPRC Musanze gubwa neza Imana iguhumugisha hanyuma ngwino tujyane udukurikiye kuri application ya TuneIn se amajwi ameze neza cyane uri kutwumvira kuri FM n'iby'agaciro gakomeye Imana iguhumugisha mukanya rero ngaho unyemerere tuzamukane mu kiganiro cyawe mu kiganiro impano no kuramya nitwa Celestin Imana mu masaha abiri ndi kumwe nawe ntarungu habe namba rwose ngaho nyemerera dutangirire mu murwa mukuru w'u Rwanda mu mujyi wa Kigali bitwa Everlasting Hope Choir Kimisagara
SDA Church mu ndirimbo yabo araje indirimbo ndeba iri kuri YouTube channel yabo bafunguye vuba kugira ngo uje uyikurikira umunsi kuwundi Everlasting Hope Choir Kimisagara baragira bati araje ni butumwa kiburi muri indirimbo kandi ni biki bindi bari kuguteganyiriza reka twinjirane mu kiganiro twagiranye ubwo twabasuraga bari muri repetition namwe muri repetition mu gihe gikwiriye tuzabasangayo Teri wiyi korari yitwa Jean de Dieu Chimye Muremyi ikaze mu kigare impano no koramya usuza abateze amatwe turabashoje mu izina rya Yesu Imana iba umugisha murakoze cyane nawe Imana iguhe umugisha turi kumwe kandi na Vice President wa korari yitwa Hakizimana Jean Claude murakoze cyane turasoje abateze iradio amatwi radio ijwi ry'ibyiringiro Imana iba umugisha ye murakoze turi kumwe na Josiane niyo dusenga akaba ashinzwe iterambere rya Everlasting Hope ikaze mu kigali impano no kuramya Josiane murakoze cyane banje kubasuhuza abateze amatwi radio ijwi ry'ibyiringiro murakoze ye murakoze turi kumwe kandi na Muka Karisa Jeanette ashinzwe iby'umwuka muri Everlasting Hope ikaze mu kigali impano no kuramya yesa shimwe turabashuhuje abateze radio amatwi ijwi ry'ibyiringiro Imana iduhane umugisha ye murakoze cyane namwe turi kumwe na Damascene Ndagijimana ashinzwe discipline muri Everlasting murakoze cyane Imana ibahe umugisha murakoze cyane reka duhera aho ngaho discipline muri Everlasting Hope ihagaze ite discipline muri kwa Everlasting Hope ihagaze neza Mese iyo dutangiye repetition cyangwa se turi muri gahunda nta kibazo kiba gihari buri wese bayitwaye neza. N'abantu bakuru bumva icyo basabwa. N'abantu bakuru nta mwana turimo twese turinjijuke. Murakoze cyane reka duhite tujyana muri ushinzwe iby'umwuka. Iby'umwuka muri Everlasting Hope Jeanette bihagaze gute? Murakoze cyane iby'umwuka muri kuri Everlasting Hope bihagaze neza ko tugiye gutangira repetition turabanza tukaririmba igice kimwe cy'indirimbo yo mu gitabo mu ndirimbo za 350 twarangiza tugasenga tugatangira repetisiyo ubwo repetisiyo igakomeza ariko iby'umwuka ntagaraho bigarukira tujya tugira n'igihe cy'amasengesho tugasenga tujya n'igihe cyo gusura abarwayi baturimo mu baba bamaze iminsi bataza kurepeta tugasura n'abandi b'inshuti zacu tukabagezaho ubutumwa bwiza mu byo butandukanye murakoze cyane ibyo ni ibikorerwa muri Everlasting Hope ariko se Everlasting Hope yo ni korari iki umuhuza bikorwa coordinateur Jean de Dieu Chimye Muremyi murakoze korari Everlasting Hope turi korari yahagurukiye gukora umurimo w'ivugabutumwa kandi tukafasha abantu mu buryo bwo kunezerwa dukoresheje ibihimbano by'umwuka korari Everlasting Hope yabayeho ari korari ibarizwa muri Masquire mu cyiciro cya Jia iza kwitwa korari izina ryayo Everlasting Hope iryitwa ku itariki 19 z'ukwezi kwa ku itariki 19 z'ukwezi kwa 12/2019 nibwo twiswe korari Everlasting Hope twakiriwe mu itorero ku itariki 11 ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere 2014 aribwo twabaye korari y'itorero kuri ubu ngubu korari Everlasting Hope tumaze gukora DVD ebyiri audio eshanu tukaba twatangiye n'undi muzingo wa gatandatu ariho turiho gukora ubu ngubu ariho uriho indirimbo yitwa Araje izasohokana nazo zikazajya ku mugaragaro ziri kumwe n'amashusho
ntaho tugereje korale Everlasting Hope ariko tukaba tugikomeje gufashwa n'Imana. Urakoze cyane. Ati turakomeje turi Everlasting Hope. Sobagize ngo Everlasting Hope byo ntabwo ari benshi wenda harabateza amatwi batabasha gusobanukirwa ibyari byo. Everlasting Hope ni izina riri mu Cyongereza, mu Kinyarwanda yitwa ibyiringiro birambye. Bo kwitwa Everlasting Hope ni ubu turi muri vision kandi igihugu cyacu kidushishikariza gukoresha indimi zitandukanye, hari Ikinyarwanda, hakaba n'Icyongereza n'Igifaransa. Niyo mpamvu rero twahisemo kwitwa Everlasting Hope. Everlasting Hope ni mu Cyongereza ariko mu Kinyarwanda ni ibyiringiro birambye. Muravuga muti twakoze DVD ebyiri CD eshanu, mwatangiye gukora ku ya gatandatu zabonetse mu buryo bworoshye. Reka mbite njya kushinzwe iterambere muri korali Josiane niyo dusenga. Nibyo koko korali Everlasting Hope iterambere turarifite, haba mu by'umwuka haba no mu by'umubiri turarifite. Icyo navugaho ku iterambere ukurikije DVD twagiye dukora naho turi kugana ubu bigiye bitandukanye. Igihe twabanjije nyine hari ukuntu ukora indirimbo ikaza nyine itandukanye, ubu rero aho tugeze iyo dushaka gukora ubu ngubu dufite ibyiringiro kwizaza irenze izo twabanjije gukora. Hanyuma mu bindi mwabashe gukora, mubasha kuba mwakigurira abana impuzankano ya korali, mubasha kuba mwashyira ibikoresho byo kurepetiraho nka korali, bimeze gute muri rya terambere? N'ubundi muri iryo terambere kuri Everlasting Hope ni abantu babasha kwigurira iniforume bidakanganye ngo igiciro ni iki, uko yaba ihagaze kose turayigura. Ikindi mu byuma byo kurepeteraho turabifite, dufite inanga turepeteraho, dufite na bafre, tukagira na mixer. Damasen ushinzwe discipline kuri iyi nshuro rero muje mufite n'indirimbo nshya. Yego. Imwe rudori yitwa Araje. Yego. Basujyane kuki mwakoze indirimbo imwe Araje kandi mutangamo ubutumwa ki? Ndagira ngo tumenye byinshi kuri indirimbo. Murakoze cyane. Tujya gukora indirimbo bita Araje byari bitewe n'igihe twari turimo, kuko twari duri muri gahunda ya COVID, abantu bari bahugiranye hirya no hino, buri wese yari afite akayubi k'ibyo arimo. Ariko tugiye mu byanditswe byera tubona ko Yesu aje, niyo mpamvu twayasitsemo iriya ndirimbo yitwa Araje, duteguza abantu kugaruka kwa Yesu Kristo kugira ngo baze twese twifatanye mu nzu ya Data wa twese. Josiane, mu bisobanura mute iyo muvuga mutaraje, tujyane muri content cyangwa se mukiri mu ndirimbo? Mpamvu tuvuga ko aje, mu byo tubonesha amaso turabona ko Yesu aje, niyo mpamvu twakoze iyo ndirimbo kugira ngo abantu bose bamenye ko aje ndetse ari hafi nta nubwo atenze. Niyo mpamvu rero iyo ndirimbo nta nubwo twebwe dusa nkaho twayishyize mu bushake, ariko ni ubushake bw'Imana, ni imbaraga y'Imana yabonye yuko tugeze mu bihe byegereza kugaruka kwa Yesu, idushoboza guhimba icyo gihangano kugira ngo tuyigeze ku bantu bose bacyumve bitegure kugaruka kwa Yesu, kuko araje ntabwo bigitinze. Jean Damascene, amine Jean de Dieu, araje turacyashaka kumenya ubutumwa mutangamo. Hari n'abavuga bati nazaza, ariko wenda mukavuga muti uyu nguyu yumvise indirimbo ashobora no kuva ku izima bitewe n'ibyo turirimbamo, mu bisobanuro gute? Murakoze cyane. Iriya ndirimbo Araje twebwe mu nshingano dufite yo kubwiriza ubutumwa bwa Kristo, harimo kwamamaza ibikorwa yakoze ku isi akiri ku isi, ndetse harimo no gutebutsa kuza kwe. Gutebutsa kuza kwe rero harimo guha abantu ibyiringiro, ukababwira werekeje ku cyo wahamagariwe kugira ngo babashe kwitegura. Ni ukuvuga ngo bitegura n'ubundi bakurikije ku byo uri kuganishaho. Kwitegura rero iyo ubwiye umuntu ngo araje n'ubundi ubusatira ko wanamwitegura, naho ngaho twabashije kuganisha araje. Ubwo ababwirwa harimo kugenza gute? Kwitegura. Murakoze. Araje ababwirwa bitegura, kuki mwayikoze ari mwe vice president? Hari impamvu twashatse gukora indirimbo imwe niyo yabaye ibonetse, izindi ziracyari muri studio, ariko nazo si uko zitinze, nazo ziri hafi. Ni ukubwira ngo tugaragarize inshuti zacu, abadukurikira
n'abazayikurikira kuri radio bumve ko n'izindi ziri inyuma. Niyo mpamvu twakoze indirimbo imwe kugira ngo tube tubateguza ko n'izindi ziri hafi kubageraho. Hari umwihariko wayo mu miririmbire n'imicurangire? Hari umwihariko wayo. Byatumye mvuga amatereka twitondere mu buryo bwari itandukanye n'izo twagiye dukora mbere. Iyi ngiyi ni umwihariko. Haba mu micurangire, haba mu miririmbire, itandukanye n'uko twaririmba mbere. Ese mukoresha social media? Turayikoresha. Imbuga nkoranyambaga mukoresha ni izihe kugeza ubungubu? Ubu dukoresha YouTube channel yitwa Everlasting Hope Kimisagara Mukove. Everlasting Hope Kimisagara Mukove. Iyi ndirimbo zanyu ziriho? Hari ziriho, ariko iyi ngiyi ntagirajyaho. Abazumva iyi ndirimbo murabahamagarira iki? Ni ukwitegura kugaruka kwa Yesu Kristo, kuko igihe tugezemo nicyo gukanguka tukava mu byo twari turimo tugatebutsa kugaruka k'Umwami Yesu Kristo. Koordinateri, abakunzi ba Everlasting hano Kimisagara n'ahandi, ni ubutumwa ki kuri bo? Ubutumwa twaba hano kujya badufasha bakadushyigikira mu murimo wacu dukora, kuko umurimo wo kuririmba ni umurimo ugoranye cyane, ni umurimo usaba imbaraga. Hari icyo wigeze gukomoza uravuga ati se kuki mwahisemo gukora indirimbo imwe? Ntago ari uko twahisemo gukora indirimbo imwe, ahubwo muri wa murimo ukomeye, ntago ubu muvuduko tugezeho ari uwo kugenda muri studio ngo turirimbe indirimbo 12 dutahe. Imbaraga bisaba imbaraga, ariko umuntu akagenda agakora indirimbo imwe ukamenya ko iyo ndirimbo koko ari umwimerere. Niyo mpamvu hasigaye hariho kugenda umuntu agakora indirimbo imwe akagenza gute agasoreza kuri iyo ngiyo, ariko n'ugucumbika kuko abazasohokura agakomeza. Icyo dusaba rero abadukurikiye ni ukudutera inkunga, icya mbere ni inkunga y'amasengesho, icya kabiri n'ubushobozi nabwo waba bukenewe. Kuko uko iterambere rigenda ryihuta n'ubushobozi usanga bugenda burushaho kugenda buzamuka. Icyo tubasaba rero inkunga y'amasengesho no ku bushobozi. Ndagushimiye cyane Jean de Dieu Nshimwe Muremyi, koordinateri wa Everlasting Hope. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Barakoze cyane Everlasting Hope Family Choir, iyi ngiyi barizwa Kimisagara, hano mu Kimisagara mu Kove. Bavuga bati turashaka gukora indirimbo imwe imwe, ariko buri imwe nziza. Kuri YouTube channel yabo ni Everlasting Hope Choir Kimisagara SDA. Ndabona afite aba subscribers bagera kuri 7, nibwo bagifungura YouTube channel Kimisagara SDA Church Everlasting Hope Family Choir. Ubwo rero reka twizere ko bagiye kuzamuka mu buryo bw'ikoranabuhanga, bamamaze Yesu binyuze muri iyi nzira igezweho kandi ibasha kwambuka imipaka kurenza nibyo weho ubwawe ushobora kuba wakigenzurira. Abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abari i Burayi, abari muri Aziya, abari muri Oceania ndetse no hirya no hino, bakabasha gukurikira izo ndirimbo zanyu. Batereho tuzanye imbaraga nyinshi muri bino bihe, kandi tuzagenda tubagezaho indirimbo nyinshi, batariko kandi ikirenze cyo indirimbo nziza ziraje rwose ziri mu nzira. Ese niko bimeze koko? Reka dutegereze, ubwo niba ari byo tuzabibona, nitubona atari byo kandi nabwo tuzabwira tuti bya bindi mwatubwiye se ko twabonye ibitandukanye nabyo. Ariko abana b'Imana ntabwo bajya babishya. Reka tujyane mu karere ka Nyabihu. Mu karere ka Nyabihu hari korali yitwa Umucyo wa Bose yo kwitorero rya Kabari mu ntara y'Ivugabutumwa ya Bigogo muri Firidi y'Amajyaruguru y'Iburengerazuba. Batangiye muri 2009 arabo muri Jia mu cyiciro cya Pathfinder. Uwo mwaka ujya kurangira nibwo biswe izina bafite uyu munsi, batangira guhimba indirimbo zabo. Bimwe mu bikorwa bya korali byo tugiye kurebera hamwe, ariko kandi igikomeye cy'ingenzi turaza no kumva mu kiganiro bagiranye n'umuyobozi wa radio Ijwi ry'Ibyiringiro Onesoro yadusoneye ngo bitabira gufashanya hagati y'abaririmbyi igihe hari uwagize ikibazo. Mbese nawe muri korali yawe
uririmbamo cyangwa se korari barizwaho ku rusengero iwanyu nabo bitabira icyo gikorwa cyiza bibaye ariko bimeze byaba ari byiza bubaye mutarabyitabira reka tukubwire ngo mu kiganiro impano no kuramya iyo message muyiteho iyi ni radijwi ry'ibyiringiro yumvikana ku murongo wa FM w'ijana na gatandatu n'ibice bine no ku murongo wa internet kuri application ya TuneIn turi mu karere ka Rubavu muri firidi y'amajyaruguru y'iburengerazuba ku itorero rya Adventist umunsi wa kabiri rya Kabari mu ntara y'ivugabutumwa ya Bigogo tugiye kuganira rero mu kiganiro impano no kuramya aho turi kumwe na korari umucyo wa bose iyo muri iryo toro rya Kabari mu ntara y'ivugabutumwa ya Bigogo turagira ngo rero umuyobozi wa korari abanza twibwire atubwire n'amateka magufi y'iyi korari umucyo wa bose nitwa Dukundero Jean Sabandi umuyobozi wa korari umucyo wa bose amateka yaranze korari rero twatangiye ari korari y'abana bato mu cyiciro cya Fasanda twatangiye turi jia ubwo ni muhe mwaka ni mu mwaka wa 2009 niho korari yatangiye icyo gihe twatangiye turi mu itsinda ry'urubyiruko rw'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi tumaze gusa nkaho duhuje imbaraga icyo gihe twarimbaga n'indirimbo z'andi makorari ubwo niho hakurikiyeho navuga ko ari ukwigira ubwo niho twafashe icyemezo cyo kuba tutireka twishaka impano yo guhimba ubwo niho twahimbye indirimbo ibanza tubona ko n'ukwitwa korari noneho umucyo wa bose byatangira kubaho icyo gihe rero ubwo nibwo korari yatangiye tugenda turekirita abandi baririmbyi bityo ubwo izina muri 2009 nibwo twari launchinze twitwa korari umucyo wa bose hanyuma rero reka Innocente ngarira Innocente tubwire nawe batubwiye ko watangiranye na korari uyu munsi korari ihagaze gute igira icyo tubwira nanone kuri aya mateka ya korari n'uko yemeza uyu munsi murakoze cyane nk'uko umuyobozi yarabikomojeho twatangiye turi korari y'abana batoya ariko umwaka ujya gusoza wa 2009 twagerageje kwiyubaka dukusanya imbaraga hanyuma 2010 dukora volume ya mbere y'amajwi turakomeza turisuganya 2014 turongera dukora indi volume kugeza ubu korari umucyo wa bose wihagaze dufite volume enye z'amajwi tukagira na volume ya mbere y'amashusho ariko tukaba dufite n'indi ikiri muri studio ishusho ya korari muri rusange ni uko nguko ihagaze mu bakozi ese jia mwayivuyemo bimeze gutereka abitubwire William jia mwatangiye muri abajia batoya uyu munsi bimeze gute urebye ubu jia ihagaze neza kubera ko twese ni ukuvuga turabaji ubu ni ukuvuga dufite abashifugide babiri bo tukagira n'abapathfinder n'abandi benshi muri no korari urebye hafi ya twese turabajiye n'abandi batari baba bashefugide ubu natwe turi kubiteganya cyane ariko dufite n'aho twageze bo ikindi wenda twe twanavuzeho ku bijyanye n'ibyo korari imaze kugeraho kugira ngo bigendere icyarimwe ubu ni ukuvuga ngo korari nubwo twatangiye gutya turi benshi hari abari hirya hari n'abahino ariko noneho tugira ibikorwa byinshi dukora nka korari umucyo wa bose ni ukuvuga ngo muri ino korari tumaze nko gushingira nk'abantu bane noneho tukishyira hamwe ku buryo amafaranga yose tubonye tugenda tukagura n'inka hanyuma noneho tukayiha umuririmbyi wacu wakorera umucyo wa bose nk'inkunga ikindi twashoboye kugeraho ni uko twabashe kugura sentitizeri mu gice ingana n'igiciro cya miliyoni ebyiri na miliyoni imwe n'igice bo tukaba dufite n'inuza na za mikorofone na za sawundingi zazo ni ukuvuga ngo ibyuma nta kibazo dufiteho bo ikindi buriya mu mikorere yakorewe umucyo wa bose iyo hagize umuntu ugira ikibazo nk'urubanza wenda hagize umuntu wabyaye cyangwa se yagize ikindi kibazo runaka ni ukuvuga korari umucyo wa bose imugenera inkunga y'ibihumbi ijana na 50 kandi ikindi nka korari umucyo wa bose dufite ubushobozi bwo ko buri gihe cyose mu kijyanye n'icya cumi cyangwa se n'ibirundo buriya korari iminsi muri mu birundo nk'uyu munsi turi mu birundo baduhaye urugero rw'ibihumbi ijana na 55 ariko duteganya yuko dushobora no kurenza ibihumbi 200 ibyo ni ibikorwa byinshi bigaragara ko korari umucyo wa bose ikora cyane noneho wajya mu bijyanye n'ivugabutumwa ubu ni ukuvuga ngo iyi korari umucyo wa bose hafi mu burengerazuba kenshi rero dukunze gukorera
ariko kenshi tumaze kugera ahantu henshi cyane yego no mu wa Kigali naho tukunze kugerayo bitewe nuko wenda badutumiye ubwo urumva ko korale umucyo wose imaze kugera ku rwego rushimishije cyane ni korale ntabwo yicara ifite umurimo mugari cyane kandi yiteguye no kugira ngo ibashe kongera ubushobozi bwayo kugira ngo yibuze nayo igiye yikorera amavuna ku giti cyayo nayo igarurire abantu kuri Yesu nkuko yanabyemeje binyuze mu bihangano byayo ariko ikarenzaho no kwikora amavuna yayo ku giti cyayo niyo ntego urebye nyamukuru cyane cyane ishaka kugeraho murakoze Imana iba umugisha urakoze cyane reka na Josiane hari icyo yakongeraho tuyishime Josiane wowe n'iki wakongera ku byo ukora iteganya gukora numvise ibikorwa William yaramaze kuvuga sinzi uburyo mukoresha no kugira ngo mubigereho barakoze bambanjirije ibikorwa tumaze gukora ndakeka ko babivuze babyumvise umurimo rero urakomeje wenda uko babivuze bagenzi banjye ubushobozi pe bwari bukiri hasi kuko abenshi muri twe ntagazi tugira tugira abaterankunga ababyeyi bakabidufasha ariko kubwo gufashwa n'Imana tukagenda tubikora tukagira abakunzi hirya no hino badutera imbaraga muri make n'imikorere nkawe nyine korari kumariye iki kuba wayijyamo korari ikimariye navuga ni byinshi cyane kuko korari igira byinshi iguze hatwe cyane b'urubyiruko hari benshi bagenzi bacu tubona hanze baba bafite imyitwarire itari myiza ariko twebwe iradufasha nk'igihe turi muri korari bikaturinda ko twajya hirya no hino bikaturinda gukora ibintu bitari byiza reka ngere kuri uyu ushinzwe ikoranabuhanga hari bambwiye yuko mufite na YouTube channel witwa nde watubwira uko imeze uyu munsi nitwa Master Gadi Nizeyimana Bertin nkaba nshinzwe gukwirakwiza ibihangano bya korari umucyo wa bose nkaba nanyiririmbamo yego kugeza ubu dufite YouTube channel twayikoze 2018 dusohora amashusho ya volume ya mbere iriho indirimbo za volume ya mbere yose y'amashusho ikabaho n'indirimbo zimwe na zimwe za Maridix ndetse na audio zigera nko murenge kugeza ubu dufite indirimbo imwe ifite views ziri hejuru cyane nubwo atari cyane ifite 10,000 ndakeka intoya ifite muri 400 nabwo impamvu nuko ari audio dufite indirimbo nshyashya imaze umwaka igeze hafi mu 2,000 kugira ngo uyigereho ni ukwandika umucyo wa Bosquire niho uhita tubona noneho n'ikindi ushaka kugira umenye n'amakuru asanzwe ya korari mu buzima busanzwe dufite imbuga nkoranyambaga zose dukoresha ni umucyo wa Bosquire haba kuri YouTube, Facebook ndetse na Twitter ndumva aho ngaho ibihangano byacu wabisanga n'andi makuru asanzwe y'umucyo wa bose reka mbaze perezida agira icyo ubutumwa yaha nk'abandi baririmbyi gatoya mu makora habamo za challenge ibibazo bitandukanye n'ubutumwa kiwaha abantu batangira umurimo wo kuririmba bagera nyuma bagacogora bakabivamo mbere yuko twegerana tukaza kuririmbira hamwe indirimbo wenda ntoya umwanya mutoya ubutumwa naha n'abari kutwumva aka kanya bafite amakorari cyangwa se barimbo mu makorari yandi atandukanye icya mbere ni ugusenga Imana ndetse n'ubufatanye n'urukundo urukundo nirwo rwaturanze ndetse n'umurindi yabagize nk'ikibazo akumutera nabwo tukamusanga kugira ngo ate kuva mu byizerwa mu by'ukuri muri magufi urukundo nirwo rwaturanze ndetse nabwo narareka buri wese kudukurikira aka kanya kugira ngo y'abantu bahuje umurimo umugambi umwe target ari imwe cyangwa bikunda intego bazigeraho murakoze cyane murakoze noneho reka twegerane twirinde ya ndirimbo Kristo fata tumbi wiherane n'Imana ibiri bikubabaje irakumva n'ukuri yongorere bucece igutege amatwi tukamaganye yawe imbere y'Uwiteka igisubizo urahabwa inyura umutima wawe narirarenga ngwino mwana wanjye ndakurura tinda kamere y'icyaha isi ntikwiteye tinda kamere y'icyaha garukira umukiza ateze ibiganza ashaka kukweza
musigare wera de wino aragushaka bamugisi bigushuka wikwiburu guta misayo tinda kamere icyaha tinda kamere icyaha isi nikwiteye tinda kamere icyaha garukira umukiza ateze ibiganza ashaka kukweza musigare wera de wino aragushaka bamugisi bigushuka wikwivura guta misayo tinda kamere icyaha murakoze cyane imana ibaho umugisha reka perezida tubwire none hayo muvorime yose mufite yitwa ngo iki hanyuma dusoze murakoze volume ya mbere ya audio yitwa araguhamagara volume ya kabiri audio yitwa amasezerano ya gatatu audio yitwa shimira uwiteka ya kane audio yitwa twarakunyuzwe ndetse video volume ya mbere yitwa shimira uwiteka indi ya kabiri turi gutegura ntabwo turayibonera izina ubwo muzatubwira nzababwira tuzabamenyesha murakoze cyane imana ibakomereze mu murimo wayo kandi tuzatane mu bwami bwo mu ijuru batangiye muri 2009 bamaze imyaka 13 babayeho nka korali yatangiye ari ikiciro cya Jia mu kiciro cya Pathfinder uwo mwaka rero ngo ujya kurangira nibwo biswe izina bafite uyu munsi ariryo ryitwa umucyo wa bose batangira guhimba indirimbo zabo bimwe mu bikorwa bya korali volume enye z'amajwi ndetse na volume imwe y'amashusho zigaragara ndetse kandi bafite na volume ya video itarasohoka ariko baracyari kwitunganya bakaba baraguze ibikoresho bya muzika harimo na synthesizer n'ibindi bifashisha indirimbo zabo zigaragara kuri YouTube channel yabo yitwa umucyo wa bose kwaya wabona no kuri page yacu ya Facebook twaguhaye link ni naryo zina bakoresha ku mbuga nkoranyambaga zabo arizo nka Twitter, Facebook na YouTube channel mu bindi kandi badutangarije nuko bagenda bunganirana nk'abaririmbyi ushyingiwe abaririmbyi bishyira hamwe bakamuha inka ugize ibyago cyangwa urundi rubanza cyangwa ibindi birori ahabwa 150,000 nk'umuririmbyi gahunda zo gukiranukira Imana mu busonga nazo wumvise ko bazitabira cyane ndetse bavuga ko intego yabo bazayitsinda ndetse bakarenza nkuko babibwiye umuyobozi wa radio ijwi ry'ibyiringiro Anesoro yadusoneye umucyo wa bose turabashimye cyane korali ibarizwa kuri iri torero twakubwiye Imana ibahe umugisha kandi nawe turi kumwe wakoze cyane Imana iguhe umugisha reka tuve hariya muri Nyabihu tuzamuka tujya i Rubavu bitwa abategereje family choir ibarizwa ku itorero rya Gisenyi mu ntara ivuga butumwa ya Gisenyi nayo bati muri coronavirus twarakoze nyuma yayo ubwo tuzakora cyane nkuko tubyifuza malayika wa Bwana ameanza kuweka muhuri kwa wote walio jiandaa kumlaki siku kwa siku aweka muhuri kwa waliojiandaa tuelekea kwa mwisho wa kazi mlango wa rehema utafungwa malaika wa Bwana ameanza kuweka muhuri kwa wote waliojiandaa kumlaki siku kwa siku aweka muhuri kwa waliojiandaa tuelekea kwa mwisho wa kazi mlango wa benshi dukomeje kubana barimo maniza bayo Jeremy ari mu karere ka Nyabihu mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Ngoma Wilsoni ari hari ya imuhanga aririmba muri The Guardian zikomera cyane Auguste Ndagijimana ibatiko tavuga ati mikigana impano no kuramya ati mugubwe neza nabonye kugana Yesu mu ndirimbo dusiga iby'isi n'indirimbo ifite ubujetama w'uburyo ifite amagambo
akanguka akangura abaririmbyi imana ibakomereze impano zabo. Jean yidufashwe nayo komera cyane, yitwa kandi Bernabe Masengesho ari mu karere ka Gisagara komera cyane. Nzasenga Joseph ari muri Mozambique komera cyane. Olive ari Muhanga avuga ati turi kumwe. Noneho kandi turi kumwe na Marte Kantengwa ari i Bruxelles mu Bubiligi, aririmba muri La Voix de la Dernière Trompette. La Voix de la Dernière Trompette ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa gatandatu 2022 bari kugutegurira igitaramo cyiza cyane kizaba gica no ku mbuga nkoranyambaga, ku buryo utazabasha kujyayo azagikurikira binyuze muri ubwo buryo. Abategereje reka tubahe mikro. Uhagarariye umuyobozi w'ikorari yitwa Ntamutorano Jonas, ikaze mu kiganiro Imana no kuramya. Murakoze kuduha ikaze muri uyu mwanya w'isabato uyu munsi, dushimishijwe no kubana namwe. Murakoze cyane. Turi kumwe kandi n'umutoza w'ikorari akaba yitwa turi kumwe Jean-Claude. Jean-Claude uraho neza? Turakomeye. Turangije gusuhuza abantu bose ari kumva radio ijwi ry'ibyiringiro, amahoro abane nabo kandi bakomerere mu mwami. Murakoze cyane. Turi kumwe na Janine Mukunde, ni umwanditsi wa Kohari abategereje, ikaze mu kiganiro Imana no kuramya. Murakoze cyane, isabato nziza kuri mwese. Murakoze. Turi kumwe n'umujyanama w'iyi korari akaba yitwa Niyonzima Elifazi. Elifazi uraho neza? Urakomeye? Muraho neza. Amahoro y'Imana abane namwe mwese bumva radio ijwi ry'ibyiringiro, abo dutegereranyije hamwe kuko kumwami Yesu Kristo Uwiteka abahishe. Murakoze cyane. Umubitsi wa Kohara abategereje yitwa Munyaneza Pierre. Pierre uraho neza? Muraho murakomeye. Turashima Imana. Ni natwe turashima Imana. Amakuru kiza muri korari abategereje. Ni iki kijya mbere? Turi kugenda dusa n'abasohoka muri Covid. Mwabanye nayo gute uyu munsi muhagaze gute kandi? Mbere na mbere turashima Imana yaturinze mu bihe bikomeye bya bitambutse kuko ntabwo byari byoroshye. Icya kabiri ni uko uyu munsi wa none korari urayibona nawe. Tumaze gukora igitaramo hamwe na korari family, ruba byari byiza cyane. Gahunda rero ziri imbere ni nyinshi cyane kandi twizeza abakunzi bacu ko bagomba kutuba hafi natwe tukabageza ibihangano bishya kuko birahari cyane byinshi. Murakoze. Urakoze cyane. Nkako hari abategereje Elfaz yigiye iki kuri bino bihe bya covid 19? Korari abategereje iryo yigiye muri iki gihe cya covid 19 itambutse, twahamenye Imana cyane. Ntabwo twari tuzi ko mu bihe nk'abiriya bigoye Imana ishobora kurinda abana bayo mu buryo tutakekaga. Ntacyo kurya, inzira zifunze, ariko abana b'Imana bakomeje gushima Imana. Ndetse muri bwo kono muri icyo gihe korari abategereje yabashije no gusohora indirimbo 5. Rero ibyo ntabwo ari byo ndi bubabwire byo gusohora indirimbo, hari umutoza ari bugire icyo bibabwiyeho n'ubwo hari ibindi duteganya. Ariko icyo twigiyemo twize Imana kandi twarushijeho kuyimenya biruseho. Murakoze cyane. Ati twize Imana kwimenya biruseho muri bino bihe bya covid 19. Ariko abaririmbyi banyu ntabwo hari abo wenda yatumye mutakaza nk'abaririmbyi, wenda batakibasha kuba baboneka muri korari ngo baririmbe? Ibyo byabayeho ntaho umwanzi akageza imyambi. Ariko n'ikigutangaje hariho n'abandi bashatwunguze, ariko abo nabo bari bajyanywe n'igihe kibi cya covid. Dufite ibyiringiro ko covid ubwo irimo irangira nabo bazagaruka kuko batangiye repetisiyo n'abandi bashya rero baraje. Rero kubw'imbaraga z'Imana idushoboza, twiringiye ko korari abategereje igiye kongera kugaragara ifite umugaru usumba uko yarira imbere. Reka mpite nkibaza umwanditsi wa korari, ese ubu kugeza iyi saha mufite abaririmbyi bangahe bari kwitabira repetisiyo, se bari kwitabira ibikorwa bya korari mu bitaramo nk'ubu bimeze gute? Kuri ubu ngubu dufite abaririmbyi bagera kuri 12 bitabira repetisiyo uko bikwiriye. Ntabwo umwanzi satani nawe aba yicaye, hari abataza kubera impamvu zabo bwite cyangwa se isi ni hasi y'isi,
ariko muri rusange abaririmbyi baragerageza muri bihe bikomeye kuba turimo baragerageza mu bwanditsi n'ibikiri kwandikwamo bishya muvuga muti turi imbere turajya gukora ibyiza kuruta wenda n'ibyakozwe mbere ya COVID-19 mu bwanditsi dufite ibintu byinshi turi gutegura ibijyanye n'ibitaramo gusohoka hanze kuba twabikorera aha ngaha ku rusengero cyangwa se tugasohoka hano hanze mu zindi ntara uhagarariye perezida mu kanya nababonye muririmba mu ndirimbo zirimo n'iyitwa indukira yakunzwe mu mujyi wa kigali nyirizina ese hari izindi ndirimbo mufite zanamenyekanye hano ku gisenyi ku buryo muvuga muti izi ndirimbo twavuga ko korari arizo isa naho yubakiyeho cyane kurusha izindi zirahari kuko wabonye twarimbye hindukira hari izindi ndirimbo zizwi cyane indirimbo yitwa amahoro akaba indirimbo yitwa baribaza ntekereza ko mwana yumvise muri indirimbo se twarasohoye muri COVID-2020 hakazamo indirimbo yitwa ibirema ntekereza ko nayo mushobora kuba mwarayumvise ndetse hakazamo n'indi ivuga ngo Yesu araje harya iyitwa marayika siyani marayika nayo ni yacu kandi twerekeza cyane nayo ni yacu ishima utukufu ntekereza ko nayo wayumvise ubwo rero izo zose zari zirimo ubwo rero iyo muziririmbe ni abazakira gute cyangwa n'ahandi mugenda musohokera haba ari n'ahantu nyuma ya rubavu wenda bo ndatekereza ko aho dusohokera cyangwa ku rusengero iyo tuziririmba nawe amaso yaguhaye ubwawe igihe twaririmbaga mu rusengero wabonye ko abizera bari bishimye natekereza rero n'ahandi hose tugiye iyo tuziririmba abantu baba bishimye cyane ahubwo turakurarika ngo nawe uzadutumire tunaze kuziririmbira hamwe nawe kujwi ry'ibyiringiro imbona ngo ubona amaso ku maso amaso ku maso tuzabatumira koshi uyu munsi rero umujyanama yavuga ati koshi arabikubwira hari indirimbo turi kwiga waba utuwongejeho bimeze gute ziryoshye se ariko kandi indirimbo ziraryoshye dufite indirimbo zigera muri eshatu duteganya gukora muri iyi minsi harimo indirimbo yitwa genda ubabwire n'umukiza na kanani indirimbo yitwa kanani na genda ubabwire zirarikira abantu kuko zaba ari indirimbo nziza cyane kandi dukomeza kubashimira uburyo badukurikiranye kuri YouTube channel twarayibonye indirimbo yitwa marayika abantu bose bagize umuhate wo kudukurikirana imana y'umugisha kuri YouTube channel yanyu harya muri kongo twitwa abategereje family choir abategereje family choir ntabwo gisenyi iriho gisenyi wowe wanditsemo abategereje family choir yitiza urahita utubona dufite indirimbo yitwa marayika na baribaza uhita utubona hariho n'ifoto yacu uhita utubona niko se abakunzi banyu nanone bababaye hafi muri bihe nk'ibi bya COVID-19 ndetse kugeza n'uyu munsi Pierre Munyaneza abakunzi barahari turabashimira cyane baradufashije urumva twari turi mu bihe bigoranye dukora indirimbo eshanu z'amashusho warazibonye ko zari nziza iyo hatabaho abakunzi nkeka ko bitari gupfa koroha ariko batubaye hafi tunabashimira cyane imana igenda ibongera imigisha myinshi cyane ni iki abakunzi babwira ikintu none icyo twababwira ni uko bongera akabaraga umurimo urakomeje paka Yesu aje kuko icyo twasigariye ni ukugira ngo twamamaze ubutumwa bugere ku isi hose kandi hari indirimbo tufite ivuga ngo naho utabasha kugera wahageresha amafaranga cyangwa se ituro ibikorwa bakore bazana amafaranga mujye muri studio mukora amashusho dukora amashusho indirimbo zigende zogere isi ubutumwa bubwirizwe Yesu aze kuko ari cyo kimenyetso cya nyuma kizaheruka isi murakoze cyane koshi turi kumwe Jean Claude murakoze cyane imana w'umugisha reka ngushimire nta muturano Jonas uhagarariye umuyobozi w'iyi korari abategereje ndagushimye cyane murakoze namwe turabashimiye Janine Mukunde ni umwanditsi wa korari abategereje reka tugushimire cyane murakoze cyane reka tugushimire kandi Elifazi Niyonzima umujyanama wa korari abategereje ndagushimye cyane murakoze ijwi ry'ibyiringiro natwe turabashimye turukwiye ku mutima randevu ku meza y'ibirahuri murakoze cyane Pierre Munyaneza umubitsi ndagushimye cyane ndizera ko mu bubiko harimo ibyo gukora ibyo bintu bya gukora nibyo nibyo gusa n'ikintu umuntu yavuga abwira abumva ijwi ry'ibyiringiro bose abanyarwanda muri rusange ndetse n'abadivantiste ni uko umwami wacu ntabwo gitsinze bagume mu birindiro cyangwa se tugume mu birindiro icyo mbifuriza mu izina rya Yesu
nyamara tuzirikane yuko buri gikorwa cyose kizashyirwa mu rubanza. Injyana niyo nuko baririmba mu Kinyarwanda bakaririmba no mu Kiswahili. Gisenyi SDA korari yitwa Abategereje bavuga bati twarakoze cyane indirimbo eshanu muri bino bihe bya COVID-19. Nta gushidikanya uko ibihe bigenda biba byiza tugiye gukora cyane kurushaho, turabyiteguye, ubushake burahari kandi no mu bubiko harimo ibizadufasha kuba twabasha kubigeraho. Barakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Reka tuvire ubavu mu kanya, tugaruka mu karere ka Nyabihu, tumanuka i Musanze, tugaruka inaha, maze naho dukomeza tukubwira ibyiza abana b'Imana bari gukora mu murimo wa Data. Radio ijwi ry'ibyiringiro yaje ikeneye. Rebonari ari kumuhima, ari kumwe natwe mu kiganiro impano no kuramya, avuga ati ni byiza cyane Jalike muri Redenti Ilemskusi, turagushuje cyane. Abeli nshimi Imana ari kiruri, Imana iguhe umugisha mwiza. Toyota komera cyane. Samuel nshimi Imana igitovu komera cyane. Patrick Joel ushaka Imana ikirinda mu karere ka Karongi komera cyane. Nawe turi kumwe, Imana iguhe umugisha. Ubusanzwe ni umuganga akora muri laboratoire yitwa Jeanne dufashwa nayo ku itorero rya Butaka mu ntara bivuga butumwa ya Karisimbi mu karere ka Nyabihu haruguru ya Batikoti. Indirimbo ze eshanu avuga ati nyuma yo kuvura cyane mbere yo kuvura dukoresha impano Imana yaduhaye, impano nziza, impano yo kuririmba. Biteye bite, bimeze bite? Yadusuye hano kuri Radio Ijwi ry'Ibyiringiro maze aratuganiriza. Za radio ijwi ry'ibyiringiro tugenderewe n'umushitsi ariko tuzaniye kandi n'indirimbo yitwa dufashwa nayo Jeanne. Tuhakaza muri studio za radio ijwi ry'ibyiringiro kugira ngo muranze muramutse abateze amatwi. Murakoze cyane abateze amatwi bose, ndabasuhuje nkuko bababwiye. Nitwa Jeanne dufashwa nayo, ndi umuntu ukunda kuririmba, mbarizwa mu ntara y'ivugabutumwa ya Karisimbi, itorero rya Butaka. Ariko aho mpari kubw'inshingano mfite muri iki gihe, ubusanzwe ndi umwizera wo mu ntara y'ivugabutumwa ya Gihombo, itorero rya Karengera mu karere ka Nyamasheke. Ariko aho ndi ubu ni mu karere ka Nyabihu. Amakuru kiri muraho neza, murakomeye, mugendereye studio za Radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Mwabonye gute aho? Aho tubasuye bwa mbere hantunguye, nabonye ari ahantu heza hatandukanye n'andi mazu dusanzwe tubona. Hari ibihagira itandukaniro, navugamo nka bibiri cyangwa bitatu. Nabonye ama sound proof ahantu hose, mbona tapi. Ibi bituma amajwi atanyanyagira? Yego, bigenda bifata amajwi ntasohoke. Mbona tapi, mbona ama mikoro akoze ukuntu mbonye ubwa mbere.
ibyo nibyo nabasha guhita nsangiza abandi nabonye ntajyaga mbona handi hantu. Jani idufashwa nayo byangora guhita amenya ngo umwaka kuririmba byatangiyemo n'uyu nguyu, ko ndabyibuka turi abana twayaga turirimba mu rugo bisanzwe bigeraho ku rusengero tujya muri korali z'abana, abandi bana bajyaho nanjye nkajyayo, ariko uko igihe kigenda gishira nkajya ndushaho kubikunda, nakumva ndirimbye wenda mbabaye nkumva ikibazo nari mfite kiri kugenda gitakaza uburemere, nkumva muri njye kuririmba ndabikunze kandi bifite icyo byubaka muri njye. Bigeraho uko imyaka yagendaga ishira mva muri korali y'abana njya mu y'urubyiruko, no ntangira kujya nandika indirimbo, nkumva binjemo ngahimba indirimbo tukayiririmba, bikomeza gutyo ngenda ndushaho kubikunda kugeza n'uyu munsi bigeraho numva none atangira no kujya ndirimba ku giti cyanjye. Amakorali yandi waririmbyemo nayahe niba atari banga? Amakorali naririmbyemo uretse ayo ku ishuri ku rusengero nta yandi. Ku rusengero ndavuga aho mvuka, ku ishuri ni za korali zo muri secondaire. Nyuma naje kuririmba mu yindi groupe yitwaga Small Talent User ndi ku ishuri kaminuza igitwe. Nyuma uza gufata umwanzuro wo kuririmba noneho ibyo twita tuti umuntu aririmba ku giti cye, nkadufashwa nayo Jeanne, ibyo icyo gitekerezo cyaje gute kubyinjiramo se kandi wasanze byoroshye nk'uko wabyibwiraga? Murakoze cyane ku bwa kino kibazo. Igitekerezo cyo gufata umwanzuro wo kuririmba ku giti cyanjye cyaje ubwo twari tuvuye ku ishuri tugiye mu buzima busanzwe, noneho mbona ndaho ndacecetse gusa nicaje impano, ariko n'ubundi kwandika indirimbo bikomeza kuza, kuririmba wenda nkaba ndi mu rugo nkumva kuririmba nicyo kintu kimbangukiye, ndatekereza ndavuga nti ibi ntago bikwiriye, nkwiriye gukomeza gukora n'uwo ntabasha kugeraho ngashaka uburyo indirimbo yanjye yazamugeraho. Nyuma yaho haza COVID, mbona na bya bindi byo kuba muri korali ntago bishobotse, igitekerezo muri njye kirushaho kugira imbaraga cy'uko noneho indirimbo mfite natangira kujya muri studio. Nagiye ntekereza yuko ari ibintu bishobora kutangora cyane, nyamara ngezeyo nsanga ntago byoroshye nk'uko nabitekerezaga, ariko gusanga bikomeye, gusanga birenze uko nabitekerezaga, byampaye kugira imbaraga, ntago byanciye intege ku buryo numva ko nabireka, ahubwo numva mfite gahunda yo gukomeza. Iya mbere najyanye muri studio ni Umpamahoro, nijyanira umunsi umwe n'izuba. Impamvu arizo nahereyeho nuko iyo ndirimbo Umpamahoro nayanditse mu kwezi kwa munani kwa 2021. Mw'icyo gihe impamvu nayihereyeho nari nyikunze cyane, ikindi muri njye nari mfite isengesho ryo gusaba Imana imbaraga n'amahoro n'umugisha wayitanga. Numva rero nk'umuntu utangiye igikorwa n'ubundi cyo kujyana indirimbo muri studio, nkeneye imbaraga Imana yampa, nkeneye amahoro, nkeneye umugisha Imana itanga, kandi nkumva nkeneye kuyoborwa nayo muri icyo gikorwa ntangiye. Niyo mpamvu rero ndirimbo nahereyeho. Uwo munsi nakoze n'indirimbo yitwa Izuba, nubwo zitasokeye rimwe ariko nazijyaniye umunsi umwe. Iriya ndirimbo Izuba nayo nuko hari ibintu by'imbogamizi nari ndi kujya ngira, ariko nakibuka iriya ndirimbo nkibuka yuko ijya inkomeza, n'igihe mbona nta nzira, n'igihe mbona ari umwijima, hari ibyiringiro yuko izuba riba ribasha kurasa. Hanyuma ukurikizaho ngo igihe? Igihe uri wenyine. Igihe uri wenyine ni indirimbo ihumuriza abantu bari bonyine mu buryo butandukanye. Umuntu ashobora kuba wenyine afite ibibazo bitandukanye, inshuti zikamureka, abasha kuba ari wenyine, wenda ararwaye igihe kirekire agasanga famiye abarwaza, abantu yari yizeye ko bamuba hafi baramuretse, ashobora kwisanga wenyine ari mu nzu y'imbohe, ashobora kwisanga wenyine mu bindi bibazo bitandukanye ntabashije kurondora muri iriya ndirimbo. Ariko ikintu nari narabonye cyatumye nandika iriya ndirimbo, iyo umuntu ari wenyine ababasha kubona umwanya wo gusabana n'Imana,
abasha kubona umwanya wo kwitekerezaho atuje akiyunga n'Imana, kandi mu gihe asabana n'Imana cyagiye ari wenyine bimurinda kwiheba. Kwiheba byo byamujyana kure y'Imana, ariko iyo yabaye hafi y'Imana ntabwo yiheba. Byaratinze nayo urayikora? Ndabona imaze amezi atatu. Iriya ndirimbo byaratinze njya kuyandika, nashingiye ku magambo ari mu gitabo cy'Umwuka w'Ubuhanuzi agaragaza uburyo abantu mu gihe imbabazi zizaba zirangiye bazavuga bati twari tuzi ko bizaba, twarabyumvaga ariko ntitwari tuzi ko bizihuta bigeze ahangaha, n'uburyo abantu icyo gihe bazashaka kwihana bitagishobotse bakabwirwa ngo imbabazi zarangiye. Rero iriya n'indirimbo itanga umuburo kugira ngo twihane bigishoboka, kugira ngo twiyunge n'Imana bigishoboka, tutazabwirwa ari amagambo ngo byaratinze igihe cyo kwihana cyararenze, ahubwo bigishoboka tubashe kwiyuzuza n'Imana. Iyo ni yitwa byaratinze, ndabona n'indishya umaze no kutugezaho ubungubu yitwa uzabikora ryari. Iyi ndirimbo uzabikora ryari ibwira uwo ari we wese nanjye. Twese dusubije amaso inyuma tukareba abantu bagiye babaho, hari abantu babaho twe turacyariho, abo ngiye kuvugaho nababayeho iminsi yabo kubaho ku isi irarangira. Twese abazima bariho tuzi ko byanze bikunze uretse abo Yesu azasanga bakiriho bagahindurwa, abandi tuzapfa. Hari igihe rero bigera ugasanga umuntu yaramukundaga, umuntu yaramuzirikanaga amutekereza. Wenda dufata urugero, ararwaye agiye mu bitaro, umuntu nagiye kumusura bibayaho, ejo bundi bakavuga ngo yapfuye, wa mwanya yari yarabuze agahita awubona, ya mafaranga yari yarabuze ngo amugemurire agahita abona akajya kumugurira indabo, nyamara za ndabo ntari buzibone, wa mwanya ntabashije no kumubwira ijambo byibuze rimwe ryamukomeza cyangwa ryamuhumuriza, ahubwo ugasanga wa mwanya awubonye wa muntu atagihari. Rero iyi ndirimbo nayo itanga umuburo kugira ngo ibyo dukora byose umunsi wacu n'uyu nguyu. Ntabwo tuzi ejo hari iki, ntabwo tuzi ese kanaka ntagiriye neza ejo nzamubona, ahubwo tukimubona uyu munsi dukore bya bindi tugomba gukora, ne kuvuga ngo nzabikora ejo bundi. Iriya ndirimbo umuntu ituma yibaza ati ese ibi ntari gukora uyu munsi nzabikora ryari. Zindirimbo zawe uretse kuba wenda warazijyanye muri studio, uretse kuba uzikijije radio Ijwi ry'Ibyiringiro cyangwa se ziri no kuri YouTube channel, wari watangira kugira amahirwe yo kuziririmba nanone, ndavuga mu materaniro runaka? Murakoze. Uretse ahantu nsengera nshobora kuririmba rimwe na rimwe, nta handi hantu nari nabasha kujya gukora ibitaramo. Oya ntaho. Ufite ubushake? Numva aho nahamagarwa najyayo. Yego. YouTube channel mukoresha ni iyihe kugira ngo n'abafite ya internet bajyeho birebire? YouTube channel nkoresha ni amazina yanjye Dufashwa nayo Jeanne. Abazagerayo ikintu cya mbere mbasaba ni kuzatega amatwi ziriya ndirimbo, nyuma yaho kuzisangiza abandi kugira ngo ubutumwa bubashe kugera ku bantu benshi nge ntabasha kugeraho, kandi bagakora subscribe byaba byiza na za komenti bakazisiga kugira ngo menye iyigeze kuri uru rwego nzarushaho kunoza ibi ngibi, gutyo ngende ndushaho gutera intambwe. Reka tugushimire cyane Jeanne Dufashwa nayo, umuririmbyi ku giti cye wa CS Studio za Radio Ijwi ry'Ibyiringiro, atuzaniye indirimbo ze eshanu. Turabashimiye cyane ko mwafashe umwanya. Murakoze cyane, namwe ndabashimiye. Imani horaho nigiye tutayi
ibikenewe. Ubuzima bw'umuntu ni bugufi cyane, ni mugati butoshye, ejo ukaba bwarabye, ni nk'igicu kiboneka. Ndatimana Alphonse uri Remera, komera cyane, gubwa neza Jerome Ndungutse uri ku itorero rya Butaka. Uyu nguyu nawe akorera kuri kwivurira, uyu nguyu akoreraho rya Butaka. Nawe komera cyane, gubwa neza Eliel Ndikubwimana ari hariya mu karere ka Kirehe. Bizimana Sidras ari mu karere ka ari muri Nkuri, yitwa Job Bigirimana. Komera cyane, nawe ari mu karere ka Kayonza. Nawe yakurikiye ikiganiro Impano no Kuramya kuri Radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Abandi bakomeje gutera urutoki bavuga bati natwe turi kumwe gatanu kuri gatanu mu kiganiro Impano no Kuramya, dukomeza kubaha ikaze. Claudine uyobora Resurrection Hope Family kwa yakomera cyane. Gerard uri Nyanza, Napoleon uri Nyanza, Cyabakamyitsi yari uri mu Ngororero, Emmanuel tuyishime uri ku itorero rya Nganzo mu ntara ya Ngororero, Kayitare Daniel uri mu Ruhango, Pascal Sinayobye komera cyane, gubwa neza, ndetse n'abandi batandukanye bakomeje kutubwira bati turi kumwe, Imana ibahe umugisha kandi mukomere cyane. Penina Rwikiniro mu karere ka Gatsibo komera cyane, nawe gubwa neza, Imana iguhe umugisha. Uyu ni umuganga akora muri laboratoire, araririmba indirimbo zati nabitangiye nkiri umwana muto, abikomeza ari igitwe, yiga igitwe iby'ubuganga, uyu munsi n'ubundi ari mu murimo akomeje kubikora. Jeanne dufashwa nayo, reka tukubwire tuti komerezaho kuri YouTube channel, arahari Jeanne dufashwa nayo, ubasha kuba wajyayo ukumva zino ndirimbo ze zikiri mu majwi, ubwo n'amashusho igihe nikigera nayo tuzayumva. Twahirwa Eugene uri Nyarutarama komera cyane, Imana iguhe umugisha. Hanyuma reka tuvire ruguru iriya icyarimwe, abo bo bitwa Korari Inyenyeri yo ku itorero rya Tero, ni mu karere ka Musanze. Iyi korari rero ibarizwa mu ntara y'ivugabutumwa ya Mugari. Baravuga bati tumaze gukora album ebyiri z'amajwi ndetse kandi n'imwe y'amashusho, bati kandi turi kuri YouTube channel, turi gukora n'ibindi byiza byinshi. Mugenzi wacu Valence Uwimana yarabasuye maze aganira nabo, baratangaza iki mu kiganiro Impano no Kuramya. Reka tubahe ijambo, indirimbo yabo bayise Noah. Ibihe byo kwa Noah habaye ibitangaza, haguye imvura nyinshi cyane biteye ubwoba, Imana yarahanye abanyabyaha bose, kuko isi yari imaze kuba mbi cyane. Babona agacu gatoya, babona kagenda gakura, kagari ibicu byinshi. Ikaze Perezida, murakoze. Nitwa Dusabimana Bowazi kandi nkaba ndi umuyobozi wa Korari Inyenyeri. Korari Inyenyeri twasohoye album ebyiri, ya mbere audio na DVD. Ikaze Perezida, murakoze. Nitwa Dusabimana Bowazi kandi nkaba ndi umuyobozi wa Korari Inyenyeri. Korari Inyenyeri twasohoye album ebyiri, ya mbere audio na DVD twayisohoye tariki ya mbere y'ukwezi kwa gatatu 2020. Album ya kabiri nayo twarayisohoye tariki 3 z'ukwezi kwa gatatu 2022. Ubwo muri corona hose ntabwo nkakora Inyenyeri twigeze twicara, ahubwo twarakoze nubwo byari bihe bikomeye. Aha, ibanga ni irihe? Nitwa Niyibizi Isaac. Twakoresheje gusenga kugira ngo tube bamwe, duhuze imitima, niturangiza asigaye dusohore album yo kubwiriza ubutumwa bugakwira ku isi yose. Ese muri za album z'amajwi n'amashusho ubutumwa burimo ni ubutumwa bwerekeje kuki? Amazina yanjye ni Nyiramahoro Alliance. Muri album ya kabiri harimo indirimbo yitwa Ibihe. Twe turi mu bihe bikomeye bigoye cyane, ntabwo byari byoroshye yuko umuntu abona ahantu ho gusengera, ariko kubera ko twazaga turahuza amajwi ku koranabuhanga, tugakora ibyo twahimbye, umuhimbyi akadufasha akatwohereza ku koranabuhanga. Niko nguko twagiye turabikora. Indirimbo ya mbere yitwa Ibihe, irimo amagambo y'ihumure adutegura kuzaje mu bwami bw'umwijuru. Murakoze.
nitwa Nyiranyirane Elizabeth. Ibanga twakoresheje cyane ni ugusenga babivuze, tukemera tugahuza imirongo kugira ngo dusenge cyane. Abantu benshi umurimo barawutaye mu bigaragara, niyo ndirimbo twarayikozeyo umurimo uracyahari, tugomba gukora iyo ndirimbo hari muri DVD ya kabiri. Iyo DVD mwakoze muri COVID mwabashije mute kuyigeza kubizera kuyibamurikira gute? Nitwa Mukandu TV Sitina. Indirimbo zacu ziri kuri YouTube, ukeneye indirimbo zacu arazibona. Inshingano yacu intego turimo ni ukwamamaza ubutumwa bwiza zikihanisha benshi. Twiteguye no gushyira DVD ya gatatu ku mugaragaro, ubutumwa bwiza bugumirize bwa Mamare, niyo ntego ya Korali Inyenyeri. Naje nitwa Nizeyimana Alphonse. Ni ibintu bitari byoroshye kubera ko abantu bari mu mago, twakoresheje ikoranabuhanga, umwe akaja yoherereza mugenzi we kuri WhatsApp, ahasigaye ibintu bikagenda neza, ubwo hasigaye indirimbo tukazifata twese tukumva tubirimo neza. Murakoze. Nitwa Maniraguha Janvier, nkaba ndi umuhimbyi wa Korali Inyenyeri. Muri album ya mbere harimo indirimbo nziza cyane zirimo ubutumwa butandukanye, ariko hari indirimbo imwe nkunda cyane muri album ya mbere, indirimbo itubwira iby'ubuhanuzi, irimo ibintu byinshi bitandukanye buri umwe wese ayumvisha yakumva ku isi igeze ku iherezo. Album ya kabiri irimo ibihe turimo bya coronavirus. Ntabwo rero muri iyi album ya kabiri twaheranwe na corona, harimo n'indirimbo zitwereka ko muri iyi si ducumbitse, ariko ko dufite ibyiringiro ko Yesu Kristo ari hafi kugaruka vuba bidatinze. Urakoze cyane. Iyi DVD mwakoze na audio yayo hari imbaraga nibura byabongereye muri korali, bimeze bite? Nitwa Nyirashuri Berancira. Nto twacitse intege, twaravuze tutaho kugira ducike intege bw'umurimo, reka dukore waguke ku buryo kugira ngo abantu basubire inyuma, ahubwo tubagarure ku butumwa bwiza bwa Yesu. Niho twakomeje gukora iyo DVD ya kabiri, tukaba dukomeje umurimo twitegura no gusohora DVD ya gatatu. Cyane mwayise gute? Wandikamo Inyenyeri, Kwaya, Itero rya Tero, Intara ya Mugati. Ubwo tubona ibihangano byacu. Ugahita ubibona ibihangano byacu byose. Muri kugaragara mu tugaragara. Ku mashusho. Ku mashusho. Hanyuma abantu badukurikira banareba ubutumwa bwanyu cyangwa se banatangiye kuvuga batireka nanjye njeyo nje kureba ubutumwa bari kuririmba, niki wababwira? Kubureba gusa ntacyo bimaze batihanye, ahubwo icyo tuba turi gukora batugira ngo bwihanishe benshi bihane. President, iki gitaramo cyari kigendereye iki? Iki gitaramo icyo cyatwerekaga twakongera kwishyiramo ubushuhe no kwishyiramo imbaraga kugira ngo korali tukomeze gukorera hamwe. Intumbero yacu cyangwa ikituranga nizana imbaraga zawe ngeya nanjiza nizanje tuzihuriza hamwe bigira agaciro. Bamwe mu bizera ibihangano bya Korali Inyenyeri byabamariye iki? Zageze icyo bitumarira muri uru rugendo turi kujamo rugana mu ijuru, imitima ya benshi bakagaruka kuri Yesu. Korali Inyenyeri itugejeje ku majyambere y'iby'umwuka. Bamwe mu bajyanama ba Korali Inyenyeri nabo reka twumve icyo badutangariza. Nitwa Nsanzabera Sipiriyani. Iyi Korali Inyenyeri tuba tubari bugufi, bakatubwira ibikorwa bateganije tukabagira inama tukabyumvikanaho bikaja mu bikorwa. Amazina yanjye nitwa Nyendatira Sitirantia. Icyo nshimira Korali Inyenyeri koko ni inyenyeri, ntibarwana ntibaterana amabuye, ahubwo ni abantu bashize hamwe bagashaka icyateza umurimo w'Imana imbere, haba mu bihe bigoye kandi bikomeye. Korali Inyenyeri ntabwo yicaye ku rugamba. Nitwa Kabanyana Constance. Inyenyeri rero zija gutora abajyanama, baradutoranyije turi ababyeyi, ariko bo bari abana bato cyane bakiga muri primeri, ariko ntitugire ibyiringiro tukavuga tutaba abana bazagera aho bashwane. Twabonaga nta mafaranga bafite, ariko Imana yabagiye imbere kubera ko abana bati Imana irabakunda, yabagiyemo barumvikana, bakora ibyate, bakora icyo bita imisari n'ahangaha, nuko bakorera amafaranga ntibinezeze mu by'isi, ahubwo bakayashyira muri korali. Natwe nk'ababyeyi bari batoranyijwe tubaje inyuma, tubaha hafi, tubagira inama, nuko korali irubakika kugeza kuri uyu munsi. Iyo bagiye kuririmba akenshi na kenshi natwe turahaguruka tukaja kuririmbana nabo kubera ko tubakunda. Esiteri Nyiramasaka. Ikintu nkunda gutwerera Inyenyeri ni amasengesho ngo bazagira amaherezo meza mu izina rya Yesu. Nitwa Mukane Senga Leonce. Korali Inyenyeri ntago igarukira kuri Tero gusa, ahubwo igera no mu zindi ntara. Ubu naturutse mu ntara ya Ruhanga, itorero rya Musanze. Nabo bafite abajyanama
bagera hirya no hino bakishinganyisha kugira ngo byibuze intambwe za hano kuri tero nizijya kuba nkeya n'abandi babatwerera amasengesho kugira ngo babashe gukorera umurimo w'Imana badatsindwa n'uburiganya bwa Satani. Amazina yanjye nitwa Kajije Leonari, nkaba ndi umukuru w'itorero hano ku itorero rya Tero, nkaba umujyanama mukuru wa korari Inyenyeri. Korari Inyenyeri yagiyeho mu mwaka w'1995 iri mu bihe bikomeye, itangijwe n'abana bato bagera mu 8. Abajyanama ba korari Inyenyeri bagiye bayiba hafi irakura, ndetse nabo ku muhate bari bafite wo gukora umurimo w'Imana byatumye bigera ahagana mu mwaka w'1998 bari gukura bageze ku rwego rw'abaririmbyi 18. Ubu kuri iyi saha korari iri kubarirwa abaririmbyi bagera muri 30. Korari Inyenyeri yakoze umurimo ukomeye, ndetse ngashimira cyane abajyanama ba korari Inyenyeri, ariko cyane cyane nshimira ubuyobozi bw'itorero bwayibaye hafi mu bihe byose yagiye inyuramo, igira gusubira inyuma, igira gucika intege, ariko ibyo byose kubera kubifashwamo n'Imana no gusenga byatumye korari igera ku rugero natwe twumva rudushimishije. Nakoze he Cyprien ni umuyobozi w'amakorari mu ntara y'ivugabutumwa ya Mugari, nawe yaritabiriye igitaramo cya korari Inyenyeri. Nitwa Nakoze Cyprianne, aba nkomoka ku itorero rya Rwambogo mu ntara y'ivugabutumwa ya Mugari, akaba ni njyewe uyoboye amakorari mu ntara ya Mugari. Nanjye nitabiriye igitaramo cya korari Inyenyeri, ariko ni byinshi navuga kuri korari Inyenyeri intashyikirwa muri iyi ntara ya Mugari. Icya mbere, muri Covid twabaye dugitera, Inyenyeri ntabwo igeze icika intege, ahubwo Inyenyeri yishize hamwe, hanyuma ababaga badafite ibyo kurya bakabibajyanira bakabibashira umurimo kamamara. Mu ntara rero cyabaye igikorwa cy'intashyikirwa batugejejeho, turakinezererwa maze turabashima cyane, kuko ubwabo babonaga ubushobozi bafite bakabona batabufite bakabubashira. Mu gusoza, reka twumve icyo umukuru w'itorero atangaza ku mikorere y'iyi korari mu murimo itorero ryahamagariwe ikaze. Njyewe nitwa Munyarugero Damascene. Ubu korari Inyenyeri igeze ku rwego rwo hejuru. Mu byidufasha rero cyane cyane perezida wa korari Inyenyeri ni umuyobozi w'amakorari hano ku itorero, adufasha kuringaniza nanga se kuganiriza andi makorari kugira ngo arusheho gukiranukira Imana no kwinjira mu murimo neza. Ibyo byose kandi korari Inyenyeri ikaba ibifite ubwayo, bafite inganzo nziza kandi abizera. Barakoze cyane korari Inyenyeri, Imana ibahe umugisha, kandi tubabwira tuti mukomerezaho, ibyiza biri imbere, mufite imigambi myiza, kandi n'indirimbo zanyu ndazibona hano kuri YouTube channel zimeze neza. Ubwo rero bisigaye buryo bushaki bahari, ubushobozi buraboneka, hanyuma buri kimwe kikagenda neza kandi kigatanga umusaruro rimwe na rimwe no mu buryo ushobora no kuba utazi, kuko niko umurimo w'Imana ukora. Hari igihe ukora wowe ukibwira ko nta na resulta byatanze, ariko ibyo ntubimenye, ariko Imana iba ibizi. Reka tuve imusanze tujyane noneho imuhanga ku itorero rya Gahogo mu ntara y'ivugabutumwa ya Gitarama. Hari korari ikomeje abantu benshi ubona comments bavuze bati ka rwose iki yitwa kugana Yesu, batamashusho meza, batu butumwa bwiza, bati iki mbega uri kubona ko iri vibrant, iri vibrant, abantu guceceka kubona ibyayo bagaceceka biragoye, kandi bazaye nk'abatangira neza mu mwaka ushizemo hagati, batugezaho indirimbo zabo 3, ariko bati inshuro tubazana izi n'indi ndirimbo batariko, kandi buri kwezi turajya tubagezaho indirimbo imwe. Kugana Yesu Family Choir yo kwitororo rya Gahogo mu ntara y'ivugabutumwa ya Gitarama, ntabwo nyivugira byinshi kuko barabigusobanurira mu buryo burambuye. Twaganiriye na chairman w'iyi korari Jean-Claude Mazimpaka, president w'iyi korari Fidèle Nsekanabanga, ndetse na vice president Adelphine Mukakarisa, batubwira byinshi birebana
na Kugana Yesu Family Choir. Indirimbo yabo iri mu mashusho asanga kuri YouTube channel Kugana Yesu Family Choir, maze byatuma basha kumva neza ibyo tuganira hano. Kugana Yesu Family Choir 2021 batugejeho indirimbo, badusezeranya ko 2022 bazatugezaho nyinshi kurenza izo batugejeho umwaka ushize. Tugere rero kuganira nabo, cyane ko batuzaniye iyitwa Dusiga Iby'Isi amaze no kugera kuri YouTube channel yabo. Muri kano kanya ku murongo wa telefone ndi kumwe na Vice President wa Kohari Kugana Yesu, yitwa Adelphine Mukakarisa. Vice President, tubahe ikaze mu kiganiro impano no kurabi. Twishimiye kubana namwe. Murakoze. Turi kumwe kandi na President wa Kugana Yesu Family Choir, Fidel Sekanabanga. Ikaze mu kiganiro impano no kuramya, Fidel. Murakoze cyane abateze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, by'umwihariko abateze amatwi ikiganiro impano no kuramya amahoro Yesu atanga abe muri mwe. Turi kumwe kandi na Jean-Claude Mazimaka, ni chairman wa Kugana Yesu Family Choir. Chairman, ikaze mu kiganiro impano no kuramya nanone. Murakoze cyane Celestin, twishimiye kubana namwe kandi naduteze amatwi. Turavuga ngo shalom shalom. Makuru ki muri Kugana Yesu Family Choir? Chairman, tujyaneyo. Murakoze cyane. Korali ihagaze bwuma kandi turashima Imana. Imana iradukorera ibikomeye, kandi nkuko twabivuze umwaka ushize, umurimo w'Imana Imana imira udufashamo. Baririmbyi baraho, ameze neza. Korali umurimo w'Imana iwurimo rwose, kandi abona ko imbaraga z'Imana ziri kuri korali. Bikorwa biri kugenda, abafatanyabikorwa dufatanya umurimo bawurimo, komite ishinzwe organization ya korali umunsi ku wundi, barakoresha imbaraga nyinshi cyane, barakora amanywa n'ijoro, kandi ni ibintu turi gushima cyane. Ndetse n'abaterankunga dufatanije nabo, urabona ko umurimo bawitangiye uko bashoboye. Kini n'itorero ryacu ry'Agahogo naryo turi kurishima rwose, ko turi inyuma kandi baraduha platform iza gukoreramo. Kindi ndetse n'itorero muri rusange, ko iyo ubonye umurimo kugenda waguka, ko korali igenda isabwa kujya kuririmba hirya no hino muri iki gihugu, urabona ko Imana imira duha umugisha, kandi bimeze neza, turishimye kandi turashima Imana. N'ibyo duteganya kandi nabyo ni byiza kurushaho. Murakoze cyane. Perezida Fidel Sekanabanga, mukoze igereranya ry'uburyo ko hari yari ihagaze kugera mu kwezi kwa gatanu mu matariki nk'ayo mwaka ushize, no kugera ku matariki nk'ayo y'uku kwezi kwa gatanu 2022, murabona hariho progress ugereranyije ibyo bihe uko korali yari ihagaze, muri kubibona gute? Murakoze cyane Celeste. Iyo bigereranyije ubona hariho impinduka ku buryo bugaragara, haba mu ndirimbo twakoze,
haba mu badukurikirana bararushaho kwiyongera cyane, ndetse n'abaririmbyi bararushaho kwiyongera kuko ubu tumaze kugera mu baririmbyi bagera kuri 35 bakiriye. Umubare mwiza cyane vraiment. Ku bijyanye rero no ku mbuga nkoranyambaga, aba subscribers urebye bamaze kugera mu 2370. Biri kuzamuka cyane vraiment, biriko birazamuka. N'amashusho wabonye ko yaje y'indirimbo twasohoye ameze neza kurenza ya mbere. Ndumva biri kugenda bizamuka. Ubwo reka duhite tunajya no kuri aya mashusho. Vice Presidente Adelphine Mukakarisa, muti dusiga ibyisi. Murakoze cyane Celeste. Iyi ndirimbo twasohoye cyangwa duherutse gusohora muri iyi minsi yitwa Dusiga Ibyisi, ariko ntabwo ari ugusiga ibyisi gusa, ahubwo ni ugusiga ibyisi dutumbira ijuru. Indirimbo iyo urebye imiterere yayo, ikibazo abantu benshi bibaza kuri iyi si, umuntu wese usanga yibaza afite ubwoba ati Yesu aje ubu ngubu koko byagenda gute. Indirimbo iratanga igisubizo cy'ihumure cy'uburyo umuntu wese akwiriye kugira ibyiringiro, kuko ubundi ikibazo cyo kujya mu ijuru ntabwo ari ikibazo byabyahaye yakwikemurira, ahubwo ni ikibazo ijuru ryamaze gukemura igitambo cya Yesu Kristo i Karuvari. Satani uburyo ashaka kutubuza ijuru, we afuma amaso yacu tugashaka gutumbira iby'isi tukibagirwa icyo Kristo yadukoreye, noneho cyatubashisha ahubwo kugira ngo tuzabashe kugera mu ijuru. Rero irakangurira abantu twese, abo Kristo yameneye amaraso abizeye igitambo cya Kristo, kugira ngo amaso yacu, ntabwo ari ukuvuga ngo turasiga isi mu by'ukuri tureke gukora tureke kubushaka ibitubeshaho, ariko byo kudutwarira. Yesu ni we wavuze ati mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose tuzabyongererwa. Murakoze cyane. Reka nsubire inyuma gato kuri Perezida uvuga uti murabona ko n'amashusho ari meza kurenza y'ubushize. Perezida, ndababona kuri wa mubare munini umaze no kutubwira w'abaririmbyi ba kohari kugana Yesu, nkababona abadamu mu mushanana mwiza cyane, abagabo mu makostime bimeze neza cyane, nkababona ahantu muzengurukaho mutonze umurongo, nkabona utuntu twiza cyane. Perezida, tujyane kuri aya mashusho ahari n'uteze amatwi kugira ngo nawe niba ataranajyayo ajyeyo yihera amaso mu gihe tugitegereje ko televiziyo izaza. Murakoze cyane Celeste. Agira ngo ababashe kureba indirimbo babonye ko ikoreye ahantu heza mu busitani bwiza, by'umwihariko akaba ari n'indirimbo ifite ubutumwa nk'uko Vice President amaze kubivuga, ifite ubutumwa bwiza. N'aho yakorewe rero ni ahantu heza, twari twambaye neza, by'umwihariko bigakubitiraho na producer w'umuhanga Jay Pro, ufite ibikoresho byiza bigezweho, iyo kiyagiye akomeza kubana natwe akadufasha. Ndashishikariza buri muntu wese utarabasha kuyireba, twayitoye ku wa nyuma washize, ubwanjye nawe ndimo ndeba kandi imaze kurebwa n'abantu 2500. Biragaragara rero ko ari byiza kandi noneho gishimishije, ntabwo ari abadivatiste gusa bayireba, nagiye nakira ubutumwa bwinshi butandukanye bw'abantu batari abadivatiste bavuga bati ubutumwa bukubiye muri iyi ndirimbo ni bwiza, batubwira uti kuraje. Kandi ntabwo ari njye njyenyine, ahubwo muri korari muri rusange ngira ngo na cyabari ya mbere umuhamya nawe hari abamuha amamesaje menshi bamubwira bati kuraje. Ni ibyo kwishimira kandi turizera tudashidikanya ko mu minsi iri imbere uko iminsi igenda yicuma tuzajya turushaho kugenda dusohora indirimbo nziza kurenza yasohotse umunsi ku wundi. Mr. Chairman, komanteri kuri iyi video, kuri aya mashusho, izi rotasiyo ndi kubona, kalite y'amashusho, uburyo abaririmbyi ubwabo bamaze kumetiriza kuba bahagarara imbere ya cameraman, ikaze Mr. Chairman. Urakoze cyane, ni nacyo twishimira. Abaririmbyi bacu bamaze kugira improvement ikomeye kuri stage, ni ikintu ubona cyiza. Cya kabiri, urabona nta panic bafite, urabona ko bamaze baragenda bajya rwose mu rwego rwiza rw'abaprofessionel, akaba ari ikintu dushimira Imana rero yuko igenda irushaho kubafasha. Kandi commentaire tugenda tubona nuko ubutumwa bukubiye muri iyo ndirimbo burimo buragera ahantu
ahari twe bitajyaga kutworohera kwinjira mu masaro yabo kandi tukabona rwose feedback nziza nkuko Figure yarabivuze. Twagiye tubona message igihe zitandukanye z'abantu batandukanye tugira bati rwose ubutumwa bukubiye mu ndirimbo zanyu urimo uradukora ku mutima, urimo uradufasha, urimo uradusubiza muri mudu kandi baratuwiturira ibikwiriye. Rero ni ikintu rero cyiza turimo turishimira kandi tunashimira ubwitange baririmbyi baba baragize, kuko kugira ngo ifoto nk'iyo ngiyo igaragare neza uko nguko ureba abahabayemo kwigomwa no kwitanga bikomeye. Nagiyeyo nk'inshuro nka zingahe, ariko nabonye uburyo izuba ricanda ku bantu kabisa bakaresista kugira ngo ariko bazabashe gutanga ikintu cyiza bose. Bintu nashimye cyane kandi nsabira abantu umugisha bagiye bitanga rwose. Imana igihe ukomeze bakomeze ibintu byiza dushimye. Murakoze cyane Mukakarisa Delphine Vice Presidente 2021 niba nibuka neza. Mwakoze amashusho y'indirimbo Amaraso mukora yitwa Himbazwa, mukora n'indi ya gatatu yitwa Ubwami. Kuri iyi nshuro se nabwo ubwo tutegereze ko tuzabona indirimbo eshatu 2022, ubwo ikijyanye n'amashusho cyo muri kugitegura gute, cyangwa niyi mwarimu duhaye tukazategereza 2023? Nuko abambanjije bajya bivuga ngira ngo perezida abikomojeho, buri mwaka dufite intego yo kugenda tugera ku ntambwe isumbuye twagezeho mu yindi myaka ishize. Igihe rero umwaka ushize twashoboye gusohora indirimbo eshatu nke, ubu ngubu zizarenga. Ko dufite intego y'uko kujya gufashwa n'Imana kandi biri mu ruhande rwacu, ntabwo izabura kudufasha. Korari yarabyemeje ndetse n'abafatanyabikorwa bayo yuko buri kwezi tuzajya dushyira indirimbo nshya kuri YouTube muri mwaka wa 2022. Kuva ubu kugera buri kwezi mpaka umwaka usojwe? Yose niko bimeze, mpaka umwaka usoje tuzajya dushyiraho indirimbo. Ati tuzajya twirinda tutarashyiraho indirimbo nshyashya. Ni akazi katoroshye, ariko twiringiye Imana niyo idushoboza. Ubushake burahari, Imana rero iradushoboza kuko niyo ishoboye byose. Adelphine, ko numva mufite target iremereye, muzabishobora? Turabyizeye rwose tuzabishobora. Ko bihenze Adelphine? Twishyize n'ibidakunda. Ureba aba bantu turi kumwe kuko n'abandi dufatanije batari kuvugira aha ngaha, ibyo ngibyo tutazabishobora. Tuzabishobora rwose. Muzabishobora? Ubwo mufite icyo mwizeye. Chairman? Yes, yes. Ko numva mwihaye target nini ra? Ariko ko nufite ubwoba Imana yacu irakenye. Ko mba numva se abantu baganya ngo barakenye? Abantu bakena ariko Imana ntabwo ikennye. Kandi igikuru ni ubushake no kwiyemeza. Kandi rwose ibyo bagenzi banjye bavuze ndakubwiza ukuri rwose tubirimo. Birimo rwose kandi Imana izadufasha rwose. Iyo ni isezerano buri kwezi byakabije rwose ntituzarenza amezi abiri, ariko rwose tuzarangiza uyu mwaka, ntabwo tuzakora indirimbo eshatu zonyine. Ubwo ukwezi kwa gatandatu indirimbo imwe, ukwa karindwi ebyiri, ukwa munani eshatu, ukwa cyenda enye, ukwa cumi eshanu, ukwa cumi na kumwe esheshatu, ukwa cumi na kabiri indirimbo zirindwi. Nicyo byabisobanuye? Iyo niyo gahunda. Ko numva kugana ese mwaje. Perezida Niko mperutse kubabona hano i Kigali rwose, abantu bavuga ati aba bantu, niyo nkurikiye kuri social media, abantu bavuga ati korari kugana Yesu y'umuhanga. Ko babivugaga hari izo ndirimbo zirindwi zitaraza, menya bizaba ibindi rwose. Kereste, icyo nashimira aka kanya reka nkuratire abaririmbyi dufite, ni abaririmbyi beza bakunzwe umurimo barimo, bafite ubushake, haba mu kurepeta, haba mu gukora umurimo. Biranejeje, ngira ngo icyo Vice Perezida akubwiye na Chairman
ntabwo ari amasigara byicaro bizeye tudashidikanya ko bizagerwaho kandi ndabizi nawe iyo ibyiza biharura bivuga byabura nabyo ukabivuga nta bantu ugira yanga nicyo twibagiwe perezida rero ntabwo twajya kwihandagaza ngo tuvuge ko tuzabigeraho tuzi neza ko bitazashoka wazabitishyura Adolphine warangira abantu YouTube channel basangaho izindi ndirimbo cyangwa se n'izindi social media platforms mwamukoresha kugeza ubu ngubu tufite Facebook dufite Instagram ndetse tukagira na YouTube ariyo tukaprodingaho indirimbo zacu kugana Yesu Family Choir dushyizemo iryo zina uhita ubona indirimbo zacu ari inshyashya ndetse n'izindi za mbere urubuga rwashyirwaho ushaka gukurikirana amakuru rero ya kugana Yesu bajya kuri no kuri Instagram yacu kuganayo ni kugana Yesu Family Choir dushyizeho amakuru ndetse nubwo dushyizeho ku video twa repetisiyo twakoze aho twagiye dongo dushushamo utuntu dutandukanye twa buri munsi tw'imibereho ya korari bikaba byiza yuko umuntu ashobora kutwungura inama ibitekerezo yajya anyuraho ndetse na Facebook naho dufiteho paje nayo ducishaho amakuru ya korari yacu reka ngushimire cyane Mukakalisa Delphine vice presidente wa kugana Yesu Family Choir ndagushimye cyane yakoze cyane Celestin Imana ibahumugisha Fidel Nsekanabanga Perezida hari ubutumwa twa tutagejejeho watanga mbere yuko chairman atanga message isoza urakoze cyane Celeste icyo navuga ni uko turarikiye abakunzi bacu kugumya tuba bugufi nk'uko hari ubimbwiye mu mwanya washize ubwo twari turi aho Hermes ka Mukina abantu bateretse ko turi kumwe kandi bakomeje kudutera courage reka turarikire abakunzi bacu ko ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatanu tuzaba turi i Rubengera ku Kibuye kuri 25 z'ukwa gatandatu tuzaba turi i Nyamirambo hano i Kigali kwa 7 naho tuzaba turi mu Ruhango kurerayo no ndetse n'i Mabera masaha atakurikiraho akurikirana mu kwa Bundari naho tuzaba turi mu Ngambi hariya za Butare hirya za Gisagara Mugombwa Inkambi ya Mugombwa yego turararikira rero abakunzi bacu ko twajya duhurirayo kandi bakagumya kutuba bugufi bakatugira inama aho babona bitagenda neza bakatugira inama aho babona bigenda neza bakatubwira uti kuraje biradufasha muri uyu murimo turashyira abanyamakuru y'umwihariko wowe Celeste na Valensi murakoze cyane ndetse n'uwitabaza n'ukuri n'abandi baririmbyi bagenzi bacu mu makorari atandukanye barimo baradufasha cyane kugira ngo uyu murimo urusheho kugera hirya no hino bose mbasabiye umugisha murakoze cyane perezida ndagushimye cyane nawe murakoze cyane Mr. Chairman ku gasongero k'ikiganiro message isoza iki kiganiro ku bakunzi bakugana Yesu Family Choir muri rusange abaririmbyi ndetse n'abandi bari hirya no hino bayumvise ubwa mbere urakoze cyane icya mbere Imana mbere ya byose niwe umugambi twiyemeje kugira ngo tube mu ruhande rwayo kuko nitwe mu ruhande rwayo natabuze neza mu ruhande rwacu nk'uko bidusezeranije icya kabiri ni uko uretse kuririmba buriya mama no mu mezi no mu minsi ishize cyangwa mu mezi birashize natwe twakoze weekend special ijyanye n'ivugabutumwa mu itorero ryacu kandi yafashije kuvugurura itorero ndetse iyo gahunda nayo turanayiteganya no mu yandi mezi ari imbere icyo rero nacyo ni ikintu cyiza turi kwishimira nka message rero korari kugana Yesu iri guha abakunzi ni uko bakomeza kudushyigikira bakomeza kudusengera bakomeza kutuba hafi natwe tubijeje ibyiza tubijeje gukomeza guhagarara uko bikwiriye kandi Imana yacu dukorera izakomeza kudufasha mu itorero ryacu rero dukomeza kurishimira kuri support ndetse na platform baduha kugira ngo dukoreremo indi namwe
nkuko perezida bivugaga turabashimiye n'abakunzi bacu bari hirya no hino bose kabisa biyumve yuko tubashimiye cyane inkunga yabo umusanzu wabo ibitekerezo byabo ndetse n'ibyifuzo byabo batugezaho by'ibyo bifuza ko twabakorera turabifite ku mutima kandi tuzabitena ku federation mu bikorwa tuzagenda dukora mu minsi iri imbere kambashimye cyane mbasabye umugisha imana ibane namwe mwese murakoze cyane Jean Claude Mazimpaka chairman wa kugana Yesu Family Choir murakoze cyane Perezida ganira bavugaga ko indirimbo imaze kuribwa n'abantu 275,000 nyamara ubu n'abantu 10,500 bamaze kuyireba urumva abantu bagera ku 300,000 nyuma yuko tuganiriye bamaze kureba iyi ndirimbo yitwa Dusiga Ibyizi ndabyibuka neza mu mpera z'umwaka wa 2021 ku itariki ya 28 tuvuga tuti mbese birakunda ko uyu mwaka wa 2021 urangira abasubscribers byibura initial byibanze babonetse bakoze subscription kuri YouTube channel ya Korali Kugana Yesu umwaka warangiye 1,000,000 bamaze kuzura uyu munsi mu kwezi kwa gatanu bafite abasubscribers bagera hafi ku 2,500 tageti nuko uyu mwaka urangira babaye 5,000 baduhaye indirimbo imwe hasigaye indirimbo esheshatu nge ndumva bizakunda kamem kuko abantu bakomeje kwitabira gukurikira iyi korali binyuze kuri YouTube channel yabo kandi ngo bakoresha na Instagram ese mukoresha na page ya Facebook muri kuri Twitter se naho ni mujyeyo maze hose ivuga butumwa rikorwe izina rya Yesu ryamamare mu mahanga yose korali kugana Yesu y'igitarama baje kuririmba i Kigali baririmbye neza cyane wumvise ko nubundi bazahagaruka kuri 25 z'ukwezi kwa gatandatu 2022 i Nyamirambo kandi bazayakomeza no kugenda hirya no hino mu Rwanda baririmba ubwo no mu gihe gikwiriye no mu mahanga bazajyayo baririmbe izina rya Yesu nicyo bahamagariwe bati none si Imana yatwima iki kandi dushaka gukora umurimo wayo batitwe turiteguye kandi tuzishyira tudashidikanya ko bizagenda neza buri kwezi indirimbo nziza y'amashusho buri kwezi indirimbo nziza y'amashusho bafatanyije na J Pro barakoze cyane korali kugana Yesu yo kwitoro rya gahogo mu ntara yavuga butumwa ya gitarama hari ya imuhanga uzaterera amaso n'uwinjira mu mujyi wa muhanga uzahareba hakurya aho ngaho niho korali barizwa ariko kandi uzaterera amaso kuri YouTube channel yabo yitwa Kugana Yesu Family Choir maze wirebere indirimbo zabo ubasigire comment ukande like ndetse kandi ukande subscription kugira ngo izo ndirimbo eshatu nazo zisigaye inyuma zijye zihita zikugeraho mu buryo bwihuse Imana ibaho umugisha Germain Imana ishimwe ari mu Ruhango komera cyane ndati Imana Alphonse komera cyane Jonathan Muhoza ari Kabarondo komera cyane Tuisenge Malaki Inyarwa Kiruyumba mu karere ka Kamonyi komera cyane Bishimwa Serge muri Verkana hariya Kanama mu karere ka Nyabihu Rubavu sorry komera cyane Mukarukundo Donata avuga ati uwo musista Jani dufashwa nayo nakomereza aho Imana ikomeze kumwagura ati kugana Yesu bakomeze mu murimo ati turabakunda cyane Master Gadi Simana Jean w'Inyankora avuga ati turi kumwe rwose mu kiganiro impano no kuramya kandi kiganiro kimeze neza mbakurikiye binyuze kuri application ya Tunin ku majwi meza cyane kugana Yesu ni korali muri iyi minsi iri kunshimisha ni Abel yari kiruri mu kingo mu karere ka Nyanza baritonda ari gatsibo komera cyane ati turi kumwe mu kiganiro impano no kuramya mu ntara ivuga butumwa ya Rwagitima hago mu buzima Enoka avuga ati indirimbo ya kugana Yesu buri gitondo ngomba kuyumva ati narayikunze cyane kandi nibakomereza uzareba izitwa himbazwa bakoze umwaka ushize nazo ni nziza cyane ntago ushidikanya uzazishimira Mani Celestin ari mu ngororero komera cyane Hakizimana Tophile inyamasheke komera cyane Fidel Nsekanabanga wakoze cyane warakoze kandi gukora coordination kugira ngo
mbashe kuvugana na ko hari kugana Yesu. Ubwo rero abenshi bahane Kigali mubaye mubyumvise akirikare kwa 25 muzahurire hehe hano hakurya cyangwa hano haruguru inyamirambo, maze uzirebere zirebere uburyo ibintu bimeze neza cyane. Na mahoro n'uburyohe bimeze neza cyane. Kizimana Celeste ari kayonza komera cyane gumbwa neza hagaye ikimisagara, Imana iguhe umugisha kandi ugubwe neza. Maze rero reka tuvane hano imuhanga dukomezanya inyanza, hari korari yitwa Ingabo z'Umwami. Indirimbo zanyu zana niye pe format zirimo ntumba ziyari ntikinika ntihinduka nagerageje byanze, ariko twarabasuye tuganira nabo badutangariza kuri byinshi birebana n'uyu muzingo mushya bakoze, maze barabitubwira. Reka tubumve korari Ingabo z'Umwami yo kwitorero rya Adventiste munsi wa 7 rya Karubanda mu ntara ivuga butumwa ya Nkomero mu karere ka Nyanza muri Central Rwanda Field. Bafide CD volume ya mbere, umuzingo wa mbere w'indirimbo z'amajwi. Niko rari ifite amateka, niko rari ifite imishinga itegura gukora no mu bihe biri imbere. Reka tuganire nabo turi kumwe bagize iyi korari Ingabo z'Umwami, duhereye kuri perezida wayo. Perezida, ikaze mu kiganiro impano no kurame. Murakoze, nitwa Imana Eliya, ndi perezida w'iyi korari. Urakoze cyane. Perezida, Ingabo z'Umwami se ni korari ki? Korari Ingabo z'Umwami ni korari igizwe n'abagabo, tukaba turi korari y'abagabo 10. Korari yacu yatangiye mu mwaka wa 2010, niho twatangiye twitwa izina dutangira kuvuga ubutumwa. Iyi CD volume ya mbere twayikoze ejo bundi muri 2020. Kuki mwahisemo kuba abagabo gusa? Nibyo, nitwa Mutsinzi Pierre, nkaba ndi umuhanzi w'iyi korari kandi umutoza wayo. Twahisemo kuba abagabo gusa kubera imirimo dukora kandi tukaba twiga cyane igihe cy'igicamunsi. Tubona rero abadamu ntago twakunze kubashyiramo kuko twebwe twashatse korari y'abagabo, kuko dufite izindi zirimo n'abadamu. Murakibaza ati CD volume ya mbere umuzingo umwe ni nkeya cyangwa se ni muto ugereranyije n'imyaka mumaze, ndetse n'ibigango mbona mufite nk'abantu b'abagabo, habaye iki mutoza? Icyabaye murabona aka gace kacu ni agace kari ahantu kure kandi muri 2000 ntago ari kera cyane twagumye twabanzaga kuririmba indirimbo z'abandi. Indirimbo z'abandi rero ntago twagomba kuzishyira gusohora volume. Twariyubatse rero dushaka uburyo twishyira hamwe kugira ngo dushake indirimbo zacu duhimbe dushakashake. Ubu rero twari tumaze kwiyubaka, twasohoye 12, ariko dufite izindi zitari tutari twasohora. Twifuza ko muri bibihe biri imbere twazongera tugasohora indi, ndetse n'iyi ngi tukayishyira ku mashusho. Murakoze cyane kuri uyu muzingo w'indirimbo z'amajwi ndeba mufite. Hariho indirimbo mwise ngo Ngabo z'Umwami nimuhaguruke, namwe muri Ingabo z'Umwami kwaya, ikaze nawe. Indirimbo mushaka kuvugamo iki? Murakoze cyane, nitwa Mwizerwa Eugene, nkaba ndi umuririmbyi muri iyi korari. Mu by'ukuri icyo twashaka kuvuga ni ukubwiriza ubutumwa dukoresheje imbaraga zacu zose n'ubushake bwacu, ariko dufashijwe n'ijambo ry'Imana. Muravuga muti duhagurukana imbaraga zacu? Duhagurukana imbaraga zacu kuko turi abantu b'abagabo b'abasore, ariko atari imbaraga za kimuntu gusa, ahubwo dufashijwe n'imbaraga z'Imana, ariko tudukoresha neza imbaraga mu misozi dutuyemo, tuzamuka imisozi duterera indi. Mujya muyizamuka se? Cyane rwose, tujya kubwiriza ubutumwa ahantu hafi ya hose hazengurutse intara yacu twagiye tugerayo. Muti hahirwa. Murakoze, nanjye nitwa Ntakirutimana Samuel. Nk'uko indirimbo ivuga ngo hahirwa, hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'umushukanyi cyangwa se imigambi y'umubi, kuko uwizera Kristo ari we uzaragwa ubwami bw'ijuru. Murakoze. Uwizera niwe muvuga uhirwa? Yego. Urakoze cyane. Ndi muyita bwoko bwawe, mutangamo ubutumwa ki? Murakoze cyane, nitwa Kagabo James. Ye muri kora arindirimba ijwi rya rutonga abantu umwanditsi wayo. Rero ubwoko bwawe ubutumwa dutangamo nuko ubwoko bwawe mara tugaragaza ubwoko bw'Imana, haba kuri twe n'abagenzi bacu dufatanyije ubwoko bwawe Imana, dutabaza Imana kugira ngo itabare ubwoko bwayo. Nibwo butumwa dutangamo kandi ni nayo ntego. Nyuma y'ubuzima hariyo ubundi. Nanjye banyita Semana Aimable, nkaba ndirimba ijwi rya soprano. Nyuma y'ubuzima tutegurirwa ubuzima bw'ahazaza bwiza. Mbega ubuzima bwacu ntibuzarangira muri isi? Ntabwo buzarangira muri isi. Mugasaba umuntu kuko dutegereje ubuzima
buzira umuze tuzahurira mu ijuru. Kugira ngo tubigereho mugasaba iki muri indirimbo? Imbaraga y'Imana. Urakoze cyane. Indi yo mwarayise muti unambe hejuru ikaze nawe. Murakoze wanyitankingiye Jean Damascene. Nkaba ndirimba muri iyi korali, nkaba mazemo imyaka 8, nkaba ndirimba mu base. Iyo ndirimbo rero kugira ngo tuyite ngo ntambe hejuru, ni ukuvuga ngo nta wundi muntu tugomba kwiyambaza usibye Imana gusa, igomba kudutamba hejuru ikadushoboza byose. Ni nayo idushoboza kuba twaririmba izo ndirimbo tukazigeza no ku bandi bantu badukikije. Mwaririmbye no ku busonga. Muravuga iki ku busonga? Murakoze cyane. Nitwa Harerimana Martin, nkaba ndirimba ijwi rya tenor. Ku busonga twabonye ko igisonga kizima ari ikibasha gukora ndetse kikagira n'imirimo kigeraho. Rero ubusonga twaririmbaga ni ukubwiriza cyangwa se twerekana yuko tudakwiriye kuvuga ku munwa gusa, ahubwo dukwiriye no gukora ku by'Imana yaduhaye. Ubwo rero ubutumwa burimo ni ukugira ngo ari twe korari budukizanye n'ababwumva, kandi tubereka ko tudakwiriye kuba ibigwari mu murimo w'Imana. Mutyari w'inshuti. Iyo nshuti ni iyi. Nitwa Ntihana Bajiste, nkaba ndirimba ijwi rya base, nkaba ndi umubitsi wa korari. Inshuti tuvuga ni Yesu, kandi niwe twamamaza, kandi niwe tuzahora tuvuga, kuko niwe utubeshejeho, niwe twiringira. Inshuti tuvuga rero ni Yesu, nta wundi. Muti nzashima Uwiteka na none. Nitwa Nzamwita Felisiyani, n'iyi korari ndirimba ijwi rya soprano. Aho ngaho inshuti dushima ni Yesu Kristo. Nzashima Uwiteka, nuko dushima Uwiteka kuko ari we muremyi wacu, kandi niwe utubeshaho. Kandi nk'uko kumushima, tuba tumushima tumugaragariza n'abandi, ndetse tunamuhimbaza mu ndirimbo nk'ibihangano byacu, ariko twirinda ubwacu kwihimbaza, kuko tumuhimbaza ukabona ko ari byiza dukwiye kumugaragaza. Arakoze cyane. Napoleon Kwizera mu rusengero rwe yavuze ati korari yanguye ku mutima, yanguye ku nzoka, ati ni korari nkunda. Napoleon, ikorari ikundira iki? Murakoze cyane. Nanjye ndi umwe mu baririmbyi ariko ni batari muri korari, ariko ngiye by'umwihariko buriya kwizigenga ngo indirimbo z'abasore ukuntu ziba zigendeka, yuko nanjye kavukiranye ndimba muri korari y'abasore. Ikorari rero cyoganyoni, impamvu rero korari nyikunda, ingabo z'umwami bafite indirimbo nziza cyane zifite ubutumwa. Amajwi yabo ubusanga bafite ubuhanga buri tekinike, ukuntu baririmba ya majwi yabo, ukuntu bayatwara, kandi buri jwi ukaryumvamo rwose, ukumva ko hari ibintu bihura ariko n'ubutumwa buba buri mu ndirimbo zabo. Ntabwo natinya kuvuga ko indirimbo zabo zengetse, zifite nge n'icyo zimfasha ku ruhare rwanjye. Mbega waguye ahashashe ubumvise ugeze hano ku itorero rya Karubanda, cyane ko atari busanzwe. Numvise ari byiza cyane, nkaba mbizeza yuko rwose tuzakomeza gukorana umurimo kubera impano nziza mbona bafite. Mbona yuko indirimbo zabo nge ziranyubaka ku giti cyanjye. Murakoze cyane. Perezida wa korari Habimana Elia, nyuma se y'ubu mugiye gukora iki nanone? Murakoze cyane. Nyuma y'ubu ngubu dufite gahunda yo kugira ngo dutegure igitaramo kizatuma tubasha kuba twashyira uyu muzingo wacu ku mashusho, kuko n'ubundi iyi volume twayikoze turimo dutegura kugira tuzakore gahunda y'amashusho COVID ihita iziramo. Ubwo COVID imaze kuza byatumye ducika intege, bituma umugambi twari dufite tutawugeraho, ariko aho dukinguriwe dufite umugambi yuko n'ubundi icyerekezo twari dutumbire cyo kugira ngo tuzashyire amashusho ahagaragara niwo mugambi n'ubu dufite twitegura gushyira mu bikorwa. Igitaramo cy'umunsi cyagenze gute mutoza dusoza? Igitaramo cyari cyiza cyane, twanezerewe, twanejejwe n'uburyo mwadusuye. Cyari cyiza kandi nawe mwabyiboneye ugereranije n'abantu mwabonye, wabonaga ari ibintu byiza. Ndetse nuko abahanzi bamwe twari twiteguye bataje, bituma ibyo twari twateguye bitagenda neza, ariko muri rusange byagenze neza. Uyu muzingo ni mwiza, abantu bazawumva ari byiza cyane cyane. Izo ndirimbo zimeze neza ukurikije uburyo n'amazina yazo agiye ameze, mbego nawe uzabyiyumvira.
nabateza amatwi bazabyimba nabateza amatwi ndibaza ko abantu bazuriza indirimbo bazasanga ari indirimbo nziza rwose reka bashimye cyane korari ingabo z'umwami ndabashimye cyane barakoze cyane ingabo z'umwami indirimbo zabo zagize ikibazo ubwo nizitugeraho tuzareba uburyo tuzishyira muri database za radio ijwi ry'ibyiringiro benshi bakomeje bashima abagize uruhare muri kino kiganiro barimo Ndayisaba Cyprien avuga ati no mukunzi wanyu w'igitesi Karongi mu ntara ivuga butumwa yabuye ku itorero ryabuye n'ukuri pe dukunda ikiganiro impano no kuramya korari kugana Yesu igahogo dukunda indirimbo zabo harimo ubutumwa bwiza budufasha bityo twishimiye icyo gikorwa cyo kutugezaho indirimbo zabo buri kwezi imana ibaho umugisha izabo ibashoboze Emmanuel Digimari ari inyabihu ati dukunda ikiganiro impano no kuramya ati kuko tumenyeramo byinshi ati niki turi kumwe imana ibaho umugisha yitwa Emmanuel yitwa Jean Damuru haba umuremyi avuga ati ndabakunda bakurikiye ndibukonya mu gakenke korari kugana Yesu turayikunda ikomeze tugezeho n'izindi ndirimbo nkuko babidusezeranyije ati kandi bizagenda neza mubasange kuri YouTube channel yabo mujye mubakurikira umunsi ku wundi gatanu kuri gatanu hano mu mujyi wa Goma DRC ati turabakunda cyane rwose indirimbo dusiga iby'isi ya kugana Yesu ati yanyubatse kabisa kwa yahiyo isonge mbere anaitwa Justin Ahadi cyangwa se Justin Ahadi Dusengimana Moses avuga ati murakoze Celeste turi kumwe hano iminazi mu gakenke hanyuma uwitwa Afodisi akiza Mungu avuga ati Imana ibaho umugisha ku bw'iki kiganiro yitwa kandi Pascal Sinayobye avuga ati amakuru ni meza ko ari kugana Yesu indirimbo yabo dusiga iby'isi maze iminsi nyireba mbega ishusho ati baranejeje cyane gusa nabonyemo mwarimu wanjye ngo mwarimu yitwa Viateri ngo yamwigishije muri Eto Gatumba none se asigaye akorera muri Eteka korari abategereje nabo baririmbyi bose bakomeza umurimo nandi kandi Imana ibe nyambere mu mibereho y'abaririmbyi kuko iri juru turirimba tutaritashye twazahwana na zavuvuzera Imana iturinde kuzaba zavuvuzera dusabe mwuka tuyobore vuvuzera bimwe bahuhamo bagiye gufana imipira ngaho mwakoze cyane Imana ibaho umugisha weho twabanye kwagiye muhanga muri Fridi yo hagati mu Rwanda kugana Yesu Family Choir yo kwitoro rya gahogo mu ntara ivuga utumwa gitarama igasezeranya bayikunda ibyiza byinshi muri uyu mwaka bati buri kwezi turabagezaho indirimbo uyu munsi twarebaga ko yitwa dusiga iby'isi rubavu twagiyeyo muri Fridi y'amajyaruguru y'iburengerazuba bw'u Rwanda abategereje Family Choir ivuga ko mu bihe bya coronavirus bakomeje gukora kandi ubu bakaba bazakora kurushaho imusanze muri Fridi y'amajyaruguru korari inyenyeri yo kwitorero rya tera umuntu arivuga ubutumwa mugari bati tumaze gukora alubumu ebyiri z'amajwi ndetse n'imwe y'amashusho inyabihu twagiyeyo kandi nanone muri Fridi y'amajyaruguru y'iburengerazuba bw'u Rwanda korari umucyo yo kwitorero rya umucyo wa bose yo kwitorero rya kabari umuntu arivuga ubutumwa bigogo yishimira ibyo imaze kugeraho mu myaka 13 imaze ibayeho ngo bitabira gufashanya gira inka muririmbyi ngo washyingiwe bamuha inka kandi ngo ugize ikibazo kindi bakamugenera ubundi bufasha ikigali twahaje muri Everlasting Hope Family Choir yo kwitoro rya Kimisagara bati araje n'indirimbo yabo nshya iri mu buryo bw'amajwi bafite izindi ndirimbo kandi izindi gahunda bafite nazo bazidutangarije inyabihu n'ubundi Jeanne dufashwa nayo kwitorero rya Butaka iyo busanzwe n'umuganga mu ntara ivuga tumwa Karisimbi aravuga ati indirimbo eshanu ngizi tuzisangire n'ubutumwa buzirimo Inyanza muri Central Rwanda Field ingabo z'umwami kwaya yo kwitoro rya Karubanda umuntu arivuga ubutumwa nkomero yishimiye gusangiza umuzingo wabo wa mbere w'indirimbo z'amajwi abayikunda bati n'amashusho nivuba ha byose birateguwe kandi twizeye Imana ko bizagenda neza wakoze cyane kubana natwe mu kiganiro impano no kuramya nge twari kumwe nitwa Celeste Habimana nubwira ko ikiganiro impano no kuramya mukanya gato uragisanga kuri YouTube channel ya radio ijwi ry'ibyiringiro maze kandi numara kugisangayo ugisangize n'abandi
kunegurwa turabyemera ibyakozwe nabo kavuga kuti ariko harimo ikibazo no gushimwa kandi nabyo ntacyo bidutwaye twebwe imitima yacu irafunguye intekerezo zacu zirafunguye kugira ngo twakire ibitekerezo byanyu niba hari ibyo guhindurwa bihindurwe imana iguhe umugisha nge twabanye ni twasarata imana ndagushimira ngusezera nkubwira nti amahoro amahoro ndakwifuriza kurama kandi ukaramira mu mahoro y'imana ngira nti shalom shalom. Nimwubahe imana muyihimbaze ibazo mukiza duhibazo witeka muramye yaramye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko turakuramya uwiteka mana nzima dukwiye gukoresha impano zacu turamye waremye byose yewe ndashaka kuririmba nirimbira Yesu tukoresha impano mu ndirimbo mu mivugo kwandika ibitabo ndetse no gushyira mu ngiro ibyo tuvuga ntugacikwe n'ikiganiro impano no kuramya kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 no kuri application ya TuneIn ijwi ry'ibyiringiro 106.4 FM kazi kawe kumusatirikare ukurikirana ikiganiro imana no kuramya.